umaze imyaka, umaze iminsi niba atari 47 mu masengesho. Scovia yarabyutse ejo aragenda mwitumaho amwisayidiyaho birimwe bya nyabyo. Kuzi Imana aratura. Aravuga ati nutansaba imbabazi. Scovia nutansaba imbabazi uramira ubwanwa. Hano urumva hari ikintu mushya munegrisha. Turaza kurebera hamwe ngo aba bantu bombi ni bantu ki. Aba bantu bombi ni bantu ki? Scovia ni umudamu wakoze umudomo. Umudamu wakoze umunwa aravuga nta kintu atinya, akaba abaye igisonga rugaguru umuferi. Bisobanure uyu mukozi w'Imana aravuga ngo no, ntabwo ngiye mbifitiye igisubizo mugende mujye kubaza Imana yabimbwiye cyangwa abinyeretse, ifite impamvu yabinshizemo, ntabwo ngiye napfuye kubyuka mu gitondo ngo mbivuge. Ubwo niba Imana yaribeshye, ubwo munenge Imana singe. Uriya mugabo ari seriye. Turi kujyana kuko dufite sosiyete idashobotse cyangwa inenga gusa. Byaje nk'ibitangaza, uyu mwana w'umukobwa ibyo yavuze birahanurwa biragera, uyu mwana aba umukobwa wambara ikamba ruruti ry'abandi bose nk'uko rwajya bihanuye. Dufite aba Miss Rwanda, ubu tuvugana imyaka igiye kuba 5, Miss Shanita ari Miss wa East Africa wahize ibihugu 17. Yambara ikamba riruta y'abandi bose, ni Miss East Africa. Apana East Africa, apana Tanzania, Uburundi, Uganda, Kenya n'u Rwanda na Sudani na Congo yinjiyemo. Shanita ari yambaye ikamba ipara 17, 16. Harimo za Ethiopia, za Eritrea, za Egypt, ibi bihugu byose bafashe. Amarushanwa abereye muri Tanzania, Shanita yambara ikamba riruta y'abandi yose. Habwo Imana ikorera ku migambi y'abantu. Tuende pole pole. So Scovia yaraje ejo bundi aterura uyu mupapa aragenda muha nyina. Akoresha amagambo yo kuri iyi mihanda, ngiye ntabwo ndi kubaka umukozi w'Imana, ngiyewe sinakubaha ku muntu ukorera Imana ntazi ko ari Imana yamudi provinze kuri iyi si. Urumva? Reka nze mwumve. Anatanda karimo kuza. Ku rundi ruhande njyewe rero, Scovia namugira inama. Sinzi uruhande mwe muriho. Namugira inama yo gusaba umukozi w'Imana imbabazi. Uriya ni umuhanuzi arakwaturiraho, Scovia umere ubwanwa ndakurahiye. Nutamere ubwanwa, amagambo y'umukozi w'Imana ntabwo akugwa neza. Dore ko muri iminsi ikintu cyita iyobokamana nta muntu ukireba nta n'ushaka kucyemera. Bwana Uwezo urahari? Ndahari. Eske ilela? Ndomukores? Are you here? Ilela ntabwo ngaho ilela. Genda karere ute mu mugozi ukatsindwe n'Imana ntabwo byose ni bimwe. Uravuga ngo ilela. Ok. Twagiye. Aha ngaha iki kiraza kuba ikiganiro kiri open ku buryo buri muntu avuga uko yabyumvishe. Wabyumvishe gute?
wabyumvishe gute so uwezo sinzi no bishira amagambo yura ukirakigana bacyumvishe akiyumvishije aho nubwo nakirangira ko nacyumvishe twagiye wigitekerezo cyawe ni ikihe aho iriya agati bombori bombori yasoko bya na nuri ya rugagi ntabwo ari bombori bombori tutandukanye ibintu umunyamakuru uvuga cyane urukumva yuri umukozi w'Imana muramutse harukuntu mujya mufata imvugo urimo kumva ahangaha niho kuvuga ngo niho kuvuga ngo umutwara sibo ngo afitanye bombori bombori n'umukuru w'igihugu n'ibintu bitandukanye okay ura n'umuntu wasizwe amavuta twumvikana cyo tuvugira mu mazina yabyo nubwo muri iyi minsi nsengero mu Rwanda zimerewe nabi cyangwa hari ukuntu bitameze neza bitewe n'abasukama baje mu nsengero kandi numvise na rugagi yemera ko gahunda ya leta yumva urumva ko afite na vision yo kuba ku rusengero rwa kasa mutwe aho kami watoba muri abo basukama buretse gato ntabwo za gukomeza ndakumanura barakubeshye ntabwo hano kamaze mvuge umuntu uza kuvuga niba uzi kutari bwubaho umukozi w'Imana umuntu ntafatije amatumo kagende ufata ijambo ukaza ufite amagambo nka Scovia ugende ntabwo ngende kuri rw'umukozi w'Imana ariko nta nubwo ngiye ndi butanye na mbere yuko uvuga nti wongere kuvuga ngo bombori bombori iri hagati ya Scovia n'umukozi w'Imana ntabwo bikunda none tuvuge gute duhereze ga permettre tuvugiramo kugira ngo uravuga ngo kose ndabivuga gute manya kuba abakozi b'Imana se ba nta bombori bombori ihari ahubwo Scovia yaragiye yurira umukozi w'Imana nubwo yakumvise ikiganiro aragenda mushyira mu ntambwe ndenda mugira umusukama mugira igisambo cy'amaturo y'abakristo uburi izi ni imvugo zidahari ubundi izi ni imvugo zitakabaye zikoreshwa njye ni mu myumvire yanjye ahanga buri muntu aza gutanga ibitekerezo ariko ntuze ubanza kuvuga ngo ni bombori bombori nta hantu bahuriye Scovia ntabwo azirugagi rugagi ntabwo azi Scovia yafashe umwuga akora awukoresha yururira undi muntu anamwinjirira mu muri VIP privé ngo ajya gushaka ibiciro by'imodoka yaguze ngo ajya musanga muri Canada yari yaragiye yinjiye mu buzima bwe ariko nk'umupapuro cyangwa umuntu uza so ngiye ndashaka nuza gutanga igitekerezo uvuge umunyamakuru watatse umukozi w'Imana hanyuma pasiteri ibyo yavuze ibyo tubishyire aside yaje yamuhanuriye ntabwo yamushubije nyine uko biri kose byavuye mu kanwa kiwe yabivuze ntabwo yaretse kubivuga turavuga mbese uko okay nkanjye wa receive message from the senders na interpreting the messages zabo bombi cyangwa ni gute nashoboye guprocessing messages zabo muri connective yanjye cyangwa muri memory yanjye product rero okay, kubivuga ariko nyina atarimo kubahuka umuntu ubwo bako umukozi w'Imana ndamuha nyina ntagira umuntu ubikora okay n'umunyamakuru ntago tugomba kumubahuka n'umunyamakuru ntimo mubahuke in that case so njewe icyo mvuga hano bose na Matayo na Mariko reka mvuge gutyo ndakoresha irindi jambo utaje kuvuga ngo twubahutse na Matayo na Mariko bose na bivangeli gusa ndemera yuko bose bafite freedom of expression buri umuntu ashobora ku expressinga ukabona ibintu nuko yumva ibintu nuko atekereza ibintu ariko ndanenga hombi wenda ni konkora reka nenge hombi regardless yuko bombi bafite freedom of expression ndamanza mfate Scovia mvuge yuko igihe adafite tangible evidence rimwe na rimwe si byiza umuntu nka Scovia ufite ijwi ryumvikana cyangwa se ufite opinion yumvikana uvuga ariko ijyana wenda igihe hatariho icyo nakwita ngo ni ntuza tangible evidences ziri imperiko kabiri byama modoka ibiciro byayo biba byiza iyo uzanye na marisiti nimba ari amazu biba byiza ko uzanye na marisiti ukavuga ati barabarabara cyangwa ibipapuro bibyerekana icyo gihe abantu okay hari abafata nyine biriya kubera ko wenda babumva yuko bari abantu benshi bari pissed off y'abakozi b'Imana so iyo haje nyine akantu gatoya reka nkore mu jambo abakozi b'Imana iyo haje akantu gatoya kaje gafata abantu biyita reka nkoresha iryo jambo biyita abakozi b'Imana kuko ntabwo ari abakozi b'Imana
icyo gihe rero abantu nyine baba bino bintu bimaze kugira abantu kuri akasike we bya bindi umuntu yumvaga ngo akasike ageze mu Rwanda ya abantu bashobora kuyifata without questioninga cyangwa kugira gute so harako njye hari ibintu ngo kugira ngo mbyemere yes nakumva opinion yawe very okay ariko ntago biri fact buri hariho icyo bita opinion akaba fact hakaba n'icyo bita truth ni ibintu nka bitatu bitandukanye fact ni uko tabling a document yari yakavuga ati ewa ne ngizi izo ndi kuvuga hano ibimenyeso simusiga pa ukuri nshobora kugira ukuri kwanjye nawe ushobora kugira ukuri kwawe nuko umuntu abona ibintu kuri kugiye kwegerana na opinion aho ngaho hafi rero ibyo navuga bose bavuze ni opinions cyangwa se ni through mu ruhande rwabo ariko rero nta facts zirimo rero aho ngaho noga nk'umunyamakuru w'umwuga aho neza numva nimba ari byo kuzabita ngo umunyamakuru nimba ari wa investigation umuntu wese azahereza agatitire numva rero akagombye kuba ari ibintu kuko opinion yigiye hanze hari abantu bayifata bakayitwara uko iri without questioning ushobora kuba utabyumvishe umva hano akabona mutesi ari kuvuga ayo magambo sendero rwa rugaje afite inzu ni muhanga igice cyo hejuru kibamo rogi icyo ku ruhande kibamo butike ikindi yari yarakigize urusengero wowe nubwo umupagani aho hantu hakwiye kuba ari ku rusengero kuri rogi no ku tubari biri mu nzu y'uyu mwisi umushumba ibyo byaba ari ukuri ikinyoma rugaje yaguze Range Rover igura miliyoni ijana na mirongo magana abiri mirongo inani sibyo baje gufunga insengero basanga nta rusengero agiye rwujuje ibisabwa miliyoni magana mirongo inani ntabwo havamo urusengero none se uyu muvandimwe avuga ngo Range Rover ya miliyoni magana angahe najyanye nawe aho nayiguriye abona fagitire yayo Canada wubatse itazi zirute ariyo mafaranga yakuye muri iyo bizinesi itari mu rusengero niba nta kindi kintu afite mu mutima we adashaka ko abantu bamenya ukuri kuko niba ari umunyakuri uhisha abantu ukuri kubera iki kuki uha abantu uburozi mutesi kuvuga ngo avuge rugagi agomba kubanza kumenya rugagi ninde akavuga etaje akavuga ngo nta itorero ntabwo birifite ngo nibihe bikorwa bifite aba yizaniye ubwanzi bwinshi bwaba nubwo dufite abantu batavuga kujya dufite abakristo batavuga wabyumvishe nabyumvishe narategere urete gato ngo natamusaba imbabazi kagacika narategere umuntu yari amamagariyemo reka ukubite noneho ku rundi rubara guhamagariyemo buretse gato nawe urubavuga urajyana muri filozofi nabyumvishije none aha ngaho uvuze ngo fata yini minite yes oya umuntu tumwe n'igice sindavuga kuri pasiteri okay hano uraza gutinda mani Oya man bro nako ntinda naringize nigiye navuga so hano rero ni Scovia iyo modoka ya miliyoni nimba afite evidence nazidwereza okay are amaroji n'urusengero iziri anuza butatu butagatifu numvishije hariya urusengero iroji n'inuza nimba ari ni ngo sindi nimba ari ikinyoma cyambaye ubusa yes reka tuvuge kuri nabyo bigomba kuba rero uri abatatu mutagatifu ugomba kuba ufite evidence kandi ntago bibujijwe ku rugagi yakodesha urusengero agira ahantu sare y'urusengero akaba yakora n'ibindi bikorwa by'amajyambere igihe ndumva aho ngaho ni business yaba yinjiriza umufuka wiwe so kuri pasiteri rero wita umukozi w'imana kuko simvuga ko imana ntawe yahaye akazi ntiyinaniwe so kuri uwo ngo wita umukozi w'imana kuza azana iterabwoba bashaka kwerekana yuko iwo bakoresha imana mu gukubita uwabatunze agatoki mbese imana ni backing dog bakubitisha uwo badashaka bakubitisha uwo amarangamutima yabo atamereye neza iyo ngiyo nayo navuga ko ari nonsense nimba bikoresha ku mukozi w'imana ariko ni nonsense imana erega ba ikintu abantu bajya bibagirwa nuko twese twaremwe imaje y'imana kandi twese twaneheritinga ubwiza bw'imana no kuba turi abana b'imana twese ikibazo rero gutangira igitekerezo cyangwa kutubwiriza
Okay, ahonga ore kuri ibyo nta muntu ufite o power kurushundi mu bijya kangi shundi ngo aramukubitisha imana ngo ragira ku imana ngo iyo ngo agera ku imana ngo iwe ngo afite power ziva ku imana ngo iyo imana uri kuvuga urukumva uvuga nk'umunyabyaha nta kibazo bya byanye ndabyemeye nta kibazo reka myemeye ko ndumunyabyaha simbizo ariko nta muntu ufite iyo power the best of my knowledge and the best of my understanding as far as I know ureke gatumubwira ikintu kimwe ngikintu ne okay ntabwo ngende buze kurwanya umuntu ufite igitekerezo cye urumva kandi uri muntu aza gutangira igitekerezo cye ariko ngiyewe ndabona aha ngaha ndakubwiza ukuri urumva ndakubwiza ukuri iri inkundura yo gufunga insengero byatumye kasiya zose zurira abakozi b'Imana no kubabona zibafite ijambo zikaza kuvuga uko ibyo zishaka ngiye ibintu nabibonye nko gusuzugura no gukora amakuru kuko nibi ibyo mutezi Covid byose yavuze ari ibintu bidafite amakuru ari ibinyoma uyu mugabo yaje akabihakana Covid hano yarengereye ni igitekerezo cyane ntabwo yarengereye kubera ko we within nuza muri parameters za personal opinion kuba Covid afite freedom yo ku expressing uko atekereza umva reka manze mvuge ngo udufata nazi kazi ibindi byara wabwangatiwe kanze manze nkumanure wabushitawe uzagende nzi urakavuka gusa ubu byo abantu bavuga kavugisha induri birenge kamaze nkuboroke mu buzima ngo tukane please ranyivira ya masengo ni nzibe wa mugenga uraza kuri space anyu kabyagira warangiza ngo ni nzibe abantu bavuge dukomeze we njanko li conclusion ni umuntu umwe wa maye no kungu njewe personu sinemera yuko ari umuntu ufite iyo power ku mana uvugana n'Imana nk'uvugana na nyirakuru uvugana n'Imana nk'uvugana na mama wiwe simbyemera cyubyibyo simbyemera rwose kandi Imana ntigomba gukoreshwa mu gukubita abo tutiyumvamo cyangwa tutabadutunza gatoki mu rwego rwo gushaka kwerekana yuko n'untunga gatoki Imana irayitingwanira ngenda yita nguteza Imana nk'uguteza inzuki ntaga ari byo twese turabana b'Imana twese turi kimwe imbere y'Imana twese nta muntu urushundi na sinemera ziriya supernatural bajya bavuga ntabwo ubwo ngubwo rero n'Imana ntuyemere kuko niba utemera abahanuzi ntiwemere ubwo ngubwo abahanuzi b'ibinyoma nabo bibiliya yarabavuze hanyuma ndakubaza ndafata bibiliya yanjye nze musome ko bagira b'inyoma ugukura zabuhuye n'abahanuzi bakibaho Yes kubera ko umva ko rugagi ari ukuri kubera ko yavuze ngo missing umukobwa ngo azaba missing uri ndakubaza wowe ufite upima ibyo ukuri n'utari ukuri Yes uko bibiliya irabivuga ngo somere mu bitabo cha John uko bivuga nsane bibiliya ndakugaruka wowe kazane bibiliya no kugira ngo twizwane yizane okay sawa reka nje kwitukuza niba bashobora kugabiza reka nze mubwire ikintu kimwe ukweri ni uwezo niba kugeza aya masaha bagiye kujya nuva buri muntu wese simple individual umuturage mukanya jabo yagiye kuza kuvuga urumva ukuntu avuga aya masaha umuntu wese ushobora kubumbura kanwa akavuga yamaze kugira uruvugiro ku bakozi b'Imana abakozi b'Imana mboke kutabuza bakavuze bakureka tafaka baretse muting ngo yereza kano kanu muting abo wita abakozi b'Imana bagezeho bavugwa atari bo baba bariteje ko rubandi bavuga bitewe n'imikorere yabo n'uburyo bari anuza bari batari seriye n'ukuvuga ngo bakaba barigize agatebo bakaba bari kuyorive reka mbe mfunze nzane ibiri aho bizana bibiliya ntago nza kubemerera kuko ntabwo bivuze ko abakozi b'Imana tugifite mu gihugu cyangwa abantu abakozi b'Imana bose babaye ikibi cyangwa bose babaye abakozi b'ibinyoma cyangwa abahanuzi b'ibinyoma ubwo niba ari uko bimeze akaba aya masaha nta mukozi w'Imana bose babafata bakabashyira mu gatebo cyangwa bose bakabagira nka Claude cyangwa n'abari abandi ubwo ibintu ni bibiri batubwire ko iyo bakamana ritemewe bose ari abasikama dutangire kutuyoboka nyabingi cyangwa duhindura ibindi dukora ariko niba umuntu ufite audience ingana gutya umuntu ashobora kuzana akamwurira hejuru akamukandagira akamugira umusikama atanyuze iruhande uri kunyumva se ibintu biteye ubwoba ariko rero njyewe reka nzemve muri ntuza reka mve mu wendi spirit ni ngaruke muri spirit
ibi bintu murabyemera ruko imbaraga z'Imana zikoze bagafata umwe bakamumeresha ubwanwa mutesi cyora mutesi cyukovya akamera ubwanwa ari umugore ibi bintu muri gukina nabyo abantu mutemera iyo bakamana murabyemera ruko umuntu umwe ahuye n'inkoni y'Imana ikamukubita muri baramaso yanyu fati jambo rya boy Jabo uranyumva? Alo, uranyumva neza good father. Ndakumva. Uzarengwa buheza ngo ni bwawe urabiza ukuri umupagani. Urazana ngo buheza ngo ukuba ku mukozi w'Imana ndagutumura. Ushiremo balance uvuye utabanje kubahuka. Nizere ko muri kunyumva. Ndakumva. Reka ngire icyo mvuga. Njyewe buriya Scovia ni umunyamakuru. tugomba no kumva unyihanganire tugomba no kumva side zose ungeraho umunyamakuru cyanuka ari byo byatavuga komeza urumva so Scovia yagize igitekerezo accordingly urumva wa mugani wawe ibi bibazo by'abapasteri cyangwa se ababishop bagaraga bavuga ko bafite impact nini cyane muri society ariko still even his excellency yavuze ko ureba n'umusaruro urebe nibyo bakora nyine ukabibura ahubwo ngira ngo numvishe neza kiriya kiganiro mfasha umwanya wose ndabyumva cya Scovia cyangwa ni igitekerezo yagize nuko wenda tavuze ni igitekerezo yagize nk'umuntu ku giti cye nkuko nange natekereza wenda bashobora kuba bafitanye n'ibibazo kuko nabonye na rugagi hari ukuntu ari kumwikoma mu kuntu igitekerezo Scovia yatanze nge ndumva nta wenda rugagi yagombaga kubivugaho ariko yagombaga no kuprovinga nawe ndumva Scovia yamubwiye yavuze ibintu uko abyumva ariko se rugagi we yaba yakoze iki kugira ngo aprovinge ko ibyo bintu biri wrong aravuga ko abeshya umuntu wese ari radio umuntu wese yavuga ko kwa beshyerwa koko ngo ibaraga z'Imana za mu ngubu mutesi Scovia akagira nk'ihembe ko akahitamera nk'ihembe mu gahanga ihembe rikaza rigapfunuka mu gahanga rimeze nka n'ikiye kibore kigira ihembe rimwe ibaraga z'Imana za zikavana umukozi rugagi n'umuhanuzi rugagi mukira nabyo rugagi bro uyu mugabo amazi imyaka ariko uzi kureta ku mukozi w'Imana amazi imyaka umaze iminsi 40 ari mu masengesho wowe ukaza hano ukamwurira uriya mugabo araza kumusengera mu mukozi oya wa mugani hari ibintu udashobora gukina nabyo ariko se rugajya afite izi mbaraga nyine ikari cyo nanjye cyakugarukaho afite izi mbaraga zo gukanga Scovi tega amatwi hari ikintu muri kwitiranya urukumva aho ni ikintu muri kwitiranya urimo kunyumva ndakumva neza my friend niba tugeze ahantu urukumva yego mukumva mwese mwaramaze kugira capacity mukagira n'ubushobozi bwigerera ku mana turabyumvikana abura ariwe nzira y'ubugingo tugeza ku mana urukumva ariko ikintu cyakintangaza muri community yacu akubwira ko yemera bibiliya urimo kunyumva yego ariko ntiyemera ibiyirimo kuva na mbere na kera hari abakozi b'Imana hari abahanuzi urimo kunyumva yego niyo mpamvu Imana ntabwo yigerera kuri buri wese abanyayisirayeli muze kuzana bibiri hano musome abanyayisirayeli baravuze ngo turashaka ima ngo yitubwire iyo Mana iho ari kudutumaho yitubwire yizire urimo kunyumva itoze tubwire face to face turi kumwe ndakumva ntiyamanutse ikabareba ikababwira uburyo babwiyemo warabibonye niba twemera bibiliya n'ibyanditse muri bible ariko ntitwemere aya masaha muri inkundura yo gukasa abakozi b'Imana no kubashumika urimo kumva tukitwaza amagambo amwe nkuko uweza agiye kubidusomera mukumva ko mufite access ku Uwiteka mushobora kumwigereraho abakozi b'Imana ahubwo mu minsi mugiye kujya mubica ahangaha umukozi w'Imana akaba adafite ikijambo muri sosiyete bose mubita basikama Imana kuri buze kubagirira nabi
ku buryo ushobora kujya ku mukozi w'Imana sibyo umuntu ufite itorero ashumbye ayoboye siko bimeze yego ukaza ngo ko kurodi agiye hari yakagaragara nk'umusikama nabandi bapasteri badashotse ukaza ku mavuta y'umukozi w'Imana utamusize ukaza ku muntu uri aho ngaho utazi niba imbaraga afite cyangwa niba ibyo akora abikora akorera Imana y'ukuri yego ukaza ukamubyimba ukamwituma ibingira ntabwo ntekereza kwisezekeza barakaza kazi kamwihereraho kuko ibintu umutesi uranye amagambo yavuze kuri uyu mugabo yinjiye muri vie privée amwita umusika amakora ry'amaturo y'abantu ngo nta kandi kazagira ariko ntabwo ariko bimeze aha sosiyete iri kugana habi ndakubwiza ukuri ibingibi biraza kuba kasamutwe bizaba muzareba Imana izahagurukira kare reka ngira icyo mvuga kuri iyo statement njyewe kuri uru ruhande reka nkubwize ukuri ntabwo ngenda umuntu ntabwo urabizi urabizi ko ntabwo ngenda umwemera Imana uri emwendere gutyo ushobora kuza ngo uze unyobozi igiti ntabwo bishoboka hari n'uwambwiye ngo atsengera aramwe ngo urimo amatora ndamubwira ati genda ujye kwiba abandi wowe amasengesho ubanza kungura ndi umufungamutwe kamaze nk'ibyo atagiye n'umuntu wumva ko ngiye ndi muri za ntanga bashobora kuyoboza inkoni gutya ngo bantware ngo bagusikane testimony reka nze nguhe testimony njyewe ndi umuntu wabaye Kampala nturanye n'umusozi bita mountain prayer nari umukristo ariko nari nzize mpava ndavuga ati Imana yanjye nta Imana nsenga yanjye Godfather senga ntabwo iba mu misozi izansanga hano navuye ibugaye ntarakandagira kuri uwo musozi kandi nabonye ibitangaza by'Imana twumvikana ikintu kimwe ndi umwemera Imana ariko ntabwo ushobora kundagira ariko aho bigeze nuvuga ngo ibingibi byo kubona nta mukozi w'Imana umuntu akava hariya n'importe qui akaza afata abantu bose akaba afite ijambo ku mukozi w'Imana mwabonye ibyo bakoreye apostolic Gitwaza ejo bundi narabibonye twarabibonye aho umuntu agenda hari agafata umukozi w'Imana bafite noneho ukuntu bagenda bagaca uduce duto mu kibwiriza bakagenda bagafata akantu k'amasegonda urimo kumva akaba ariko banariza no bakagenda par exemple nk'ubu ngubu urabona nkangaha yavuze ati uyu muntu agomba kunsaba imbabazi aravuga ati muje mureba ko akona twitinze yaravuze ngo abantu b'abakristo mutese iyo mu mubabarire ona bwazi byo yakoze muze kumubabarira ariko ngiyewe nk'umukozi w'Imana uriya mwana nza mubabarira ruko aje mu maso yanjye akansaba imbabazi sibyo turi kubyumvikana ubese koko Scovi ibyo bintu yabikora natabikora nibwo uzabona ndakubwiza ukuri agomba kubikora akoze Godfather wowe uri gukurikiza uvuga ko ibyo bintu bizamubaho nk'uko yabivuze kumvikane rero bro ntabwo umukozi reka nkubwiza ukuri urukumva ndakumva bro Mutesi Jori nadasaba imbabazi arahinduka inzoyo niya yindi ifite ihembe rimwe imeze nk'imvubu igihembe kiri ku izuru kikaza Mutesi Sikovi ase Mutesi Jori ajyate Sikovi nadasaba imbabazi araza kumera ihembe rimwe ndabikubwiye reka dukomeze concluding dufate nabandi wallahi ndakubwiza ukuri abantu niba umuntu ashaka crossinga ukagenda ukajya ku muntu w'umukozi w'Imana mukagera mufata abakozi b'Imana mugatangira kubapima mukatangira kuba my friend ko ibiri kuri iyi si byahozeho nta yishakiriho ibiriho uretse gato ibiyiriho byahozeho nta gishyashya gihari turi kumwe yes bro hano abantu iyi internet imaze guhereza abantu access kugira ngo bubahuka abakozi b'Imana muri gukina n'umuriro mutazi uzabatwika you are playing with fire okay reka ngira icyo mvuga sibyo ntago ngewe ndi umuntu ndi umukozi ndi mu bazi bya bibiliya cyane gusa uko umugani wa buri muntu abafite uko azi Imana cyangwa se afite uko yahuye nayo ntago nemera ko rugagi ari ugiye kuba finally igisobanuro cy'umuntu w'igitangaza udashobora kuvugwaho mu gihe hari ikintu yaba cyekwaho cyangwa se icyaba cyumvishwe n'umuntu nyine nk'abandi nkatwe agomba kuvugwaho yego akorera Imana ari muri nk'uko wabyita ariko nta n'udakorera Imana buri muntu uri ku isi ari akorera buriya na Scovia nuko utabizi ashobora kuba ari ukorera n'Imana kurusha na rugagi mu bundi buryo mwe cyangwa ubundi kuvuga ko ukorera Imana it doesn't make you umuntu
nyine udasanzwe urumva uri umuntu finally even wa mugani wawe na Yesu Kristo washakaga kuvuga yaraje ibyamubayeho byose turabizi kuba wavuga kukorera Imana ku mwana w'umuntu nugira ikintu ukora kiri different akakibona ukundi na wari free kugira ikintu avuga kuri yo kubyo wakoze wena nafa kuvuga ngavuga ni Scovia bitewe na izina rye platform ye urwego yaramaze kugeraho yagombaga wenda kuvuga ko yagombaga gushyiramo nakantu ko kugabanya cyangwa se some respect ku muntu w'umukozi w'Imana koko wa mugana ufite nabandi bantu bamukurikira uri yarugaje uretse gato biriya ntago ushora kubikora ntago biriya kugira ngo bikore nuko wari zitangaza makuru uri umu intellectuel mutegeke Scovia urukumva iyo ari kuvuga abameze nk'inkiri kurya dresh avuyanga byose urumva ntabwo ndi kumwibasira nkururya kuri ibintu usibye kuba ari n'umunyamakuru urumva ariko uzare nuko nyine abantu bakunda byacitse urumva umuntu watobotse nk'urwaye diyare abantu bagahita bakurikira gutyo urimo kumva akaba ashobora sinabivuga gute ariko se buriya Godfather ntiwabona buriya Scovia afite byinshi azi kuri Bishop Rugagi kuko nawe yarakugeza n'uyu munsi ntacyo aravugaho yego yasabwe gusaba imbabazi yavuze nk'ukuntu yageze imbere y'umuvugizi wa guverinoma agenda akamuvugisha nk'uri kuvugana umwana wa Nyabugogo bakozi b'Imana you are wrong bakozi my friend niba tugeze aho nta mukozi w'Imana ukibaho bose ari abasikama bakurira Gitwaza bakurira Rugagi bakurira uwo babonye wese nose kuki nta ururira kardinali Kambanda uretse gato ngo iki wagiye ku YouTube ukareba se ngendure ibyo bamukoreye bavuga ko ati ngo badahana abangaba wagiye ukabireba se nawe basigaye bamwoha ariko bite byawe izi YouTube cyano ndakubuga uyu muntu aragenda agafata mikoro akagenda agafata umuntu akamufatira umuntu ntarabona ngo iki ninde mu Rwanda ninde muntu kuvaho internet ninde muntu baturira ko ibigarasha biza bikifatira president ku gahanga bikamutuka ninde muntu baturira aya ma YouTube cyano ibi none mutesi ku mukozi w'Imana bo defa ndumva ko nigenje my friend niba none reka mbaze umuntu waruzi wowe noneho nta nubwo bazi bayitsire uzi dufite umutekano ibi bintu by'amadini uraje kumukoze anyway nimutange ibitekerezo uze kudusomera ukwe uwezo mbere yuko twakira abandi uwezo naza dusomere mbere yuko dusomera ndero wamanitse ni munezero ni mu mahanga ndero wamanitse mbere mu mahanga alegi va mu rusako ntabwo yanjye ruko bigenda nuva mu rusako naruvuyemo Godfather ok alegi icyo navuga ku isaga biratangaje ngiye kubona umuntu nkundi aciteka guciteka uriya mugabo yaciteka avuga ko Scovia atazahabwa ubugingo buhoraho nkaho ari we ubutanga niyo waba uri umukozi w'Imana bingana gute umuntu yakora ikosa ukamubwira ati ahubwo azihane ibi yakoze nta makosa ariko ntiwaciteka nkaho igitabo cy'ubugingo ukigendana mu maboko yawe Scovia yavuze ibintu byose yavuze agiye abitangira fact nawe yari kwisobanura si ngombwa ngo yisobanure kuri Scovia cyangwa se ahubwo yari kuvuga ati ibyo Scovia yavuze ahantu yavuze ni mu gihugu uri umunyamakuru uzajye kureba ko ibyo Scovia yavuze ari byo naho umugabo we yahise aciteka aravuga ati agomba kuza kunsaba imbabazi ibi n'ibi abakozi b'Imana b'iki gihe biyitangwa abakozi b'Imana sinzi Imana bakorera nimba ari Imana iba muri bibiri
sinzi imana bavuga nimba ari imana yabo bagendana nayo cyangwa biremeye umuntu nka rugagi afite abantu benshi bamukurikira uriya ni umunyamakuru w'umwuga yari kubona koze ibintu nka biriya akamunyomoza mu bundi buryo ariko adacite kuko nawe ari hari nk'uruhande uriya mudamu yakoresheje imvugo nyandagazi urukunyumva yakoresheje imvugo nk'umuntu uri kubwira mayibowe cyangwa umumotsi cyangwa umuntu uri aho ngaho nk'umuntu mugenzi we twumvikane ikintu kimwe tuve ku ntuza kuba ari umukozi w'Imana urimo kumva ura ni umuntu mukuru kuri Skovi umubyeyi ni umuntu mukuru n'umupapa mukuru urimo kumva kumufata akamwakuzinga kuba umusikama n'igisambo kiba amaturo y'abantu harayarengereye none se ayarengereye ibingiwe bikaze nkubwire njye ndashaka kujya ngukino kigira ngenda ndaza kubishyiramo umwuka nabasikama ahubwo yabivuze gake umuntu uvuga ngo tanga umwaka ufite tanga ibibazo ufite utanga amafaranga tanga ubukene bwawe ugiye gutanga ubukene utanga ugiye gutanga ubukene utanga amafaranga ari ufite ibyo ngibyo izo logique uri kuzanamo so wowe uri kugendera kuri nani yawe yego ni ku gitekerezo cyanjye njye uriya mugabo naramubonye mubona ahantu nimba ari muri Kenya agenda na bodyguard wagira ngo mbese ni nk'umumafi umugabo ntago yikoraho ni nk'umumafi umuntu ukorera imana agenda na bodyguard zifunze mu maso zitagaragara zitazwi wagira nk'umumafi none se kumuyaga abakotorike nk'umuntu i Roma hanyuma kamubaze ko papa afite igisirikare kimurinda nawe ni umusikama ntago cyambara ariko uniform uretse no kwambara uniform batozwa ni special force ari kuri ari target kugira ngo umuntu ku isi yose uriya ari muri ni umu politisiye wa mbere ku isi ugomba kurindwa aho ngahuye rwose na rugagi se mu Rwanda ararindwa ngo afite uhe mutwe wa murasa ngaho urakoze cyane wari gutangira gite abe ufite internet mira untunchange abe ufite internet mbi shaka internet ntabwo uri munota nkuzamura manuka ariko Godfather buriya icyo nzi cyo nukura ko rugagi nawe hari ibintu byinshi avugwaho bitari byiza ahubwo uzabikorere nawe nuza ibyo byo ndabizi genda gake nta kintu abe ntibongere kunchanga uramanuka uzamuka umanuka uzamugura ukumva uruga nabuze network nicyo kibazo kandi wahitamo Godfather ni njye nayo reka dufate abe atarabura network itaragenda neza genda muka genda fatira itarongera kumanuka umuntu uba ku mukozi w'Imana mutumura nkanjye ariko komeza ntihagire uwubaha ku mukozi w'Imana muri special Godfather abizi mwese mugiye kuza ngo Skovia bashime ntabwo yenda kuzabavuga vuga oya n'umushaka w'icyo Skovia mbo buri wese afite ukuntu agira utraje mu byo akora ariko jyewe umugabo ukomeye murebera mu guca bugufi kwe so uko mu gihangange iyo ari igihangange kikabashobora no guca bugufi nizo mbaragaze ubundi kandi ibyo ntabwo biri bugaragara kuri rugagi nta humility afite rya kabiri umunsi afata icyibo akajya ahamagara ushaka vewiti zana amafaranga hano ushaka viza zana amafaranga hano kandi turi mu isi ya formalite ayo magambo uri gutwerera rugagi yabyigeza abwira umuntu ngo zana ushaka viza ntabwo turi kuvuga kuri ntuza kuri yo birahari ukurikiye neza no way kandi bose wazanye iriya ntabwo mbemerera wazanye kuri YouTube birahari muri tine ntimuza twumvikane
rugagi akabiyigeze gukora reka mbanze mvuge hanyuma no ariko ntago uvuga uko umutwerera ibintu ngiye ntigeze numva oya reka godfather this is an open debate reka abantu babe abeho A habeho na B sibyo abeho A na B abashyigikiye mutesi abashyigikiye rugagi cyangwa se abari buhagarare hagati buri bagakoma urusyo n'ingasire urumva niba ushaka ko tuvuga kuri mutesi twamuvugaho ariko nge numva ndi buvugeho nuri ya mu pasteur none se ko byamusabye bitabaye cyangwa akajya kubona mutesi ni uri mwijuru ari guhamagara ngo ya mundebere wa mugabo agiye kuzimu urumva kuko birashoboka yuko abo twabonaga aba pasteur ku munsi imperuka ngo bazavuga ngo umwami twaragukoreye sibyo hanyuma bwe ngo sinigeze mbamenye muri make rero nta muntu ukora declaration nkiriya nkaho ashinzeho hagati urumva gusa iriya ni declaration iri motive irimo umujinya irimo no gushaka kugira ngo agaragaze imbaraga ze noneho acishe bugufi wavuze ukuri ariko jyewe nanenze aho yafataga abantu akababwira ngo bazana amafaranga ibyo basengeye barabibona yongwe yaje akora burya ibyuriya yakoze kwa rugagi mu mujyi ngenda hazi ako sinigeze njyamo icya kabiri wenda ni ukureba ukuntu byaje kurangira aho bakodeshaga amafaranga bari bafite yose nta kibanza bafite as a church icya gatatu ni ukuntu bajye gukodesha mu ihema hari ya kan Kigali kandi ari ahantu hahenze hari ahandi bakorera so ya humility kwanga guca bugufi byarangiye babuze aho basengera kandi barifuzaga n'ubundi gusengera ahantu bling so muri make rero kuba yabivugaho ibyo byonyine niyo atakwinjira muri detaye akivugira utwo tuntu ko yabanye eglise imyaka hafi itandatu cyangwa umunani cyangwa icumi akabasiga atabasigiye ahantu ho gusengera kandi ushobora kubona hektari mu mujyi wa Kigali kuri miliyoni 30 cyangwa 50 so muri make rero ye kuza hariya ngo amukange urumva n'undi nawe ashobora kuba wenda yagira ubwo bwoba ariko ntabwo Imana ari mwene se w'umuntu ku buryo ushobora kudeklara ibintu noneho uganisha ku rubanza rwa nyuma kandi Bibiliya ivuga ngo ntugacire mwene so kwiteka sibyo rero bakwereka kwa video namara gukarangiza hanyuma dutegereze ibyo uwo mugabo yavuze ariko nta n'umuntu naho ngaho nabonye abyimbye cyane kuvuga nka Mobutu urumva guca bugufi niko gukora kandi nta humility uriya mugabo agira kubura humility byaramujyanye bimugeza kuri Range Rover nta kibanza cya church afite aho ngaho dugarukiza aho ngaho ubundi byari bikwiye yuko yarangiza imyaka icumi adafite ahantu ashyira abaturage be abakristu be none se ngira ngo ibyo ngibyo Mutesi yavuze ndashoje rwose reka dufate ninde bagomba gukurikira ndaje ko mfite fact nanjye mfate ijambo urakoze cyane Godfather abanza ngo usuze tangi igitekerezo masaza dekati oye ariko ngo kuvuga ibyo nshaka ndagusuhuje cyane n'umusaza dekati nawe umusuhuze cyane ndakumanura eh ya ku kiganiro turimo dekati se ngiye mvukana na dekati ariko dekati niwe waguhaye imihanda imusuhuza nubwo tutazegi iteka afata ijambo oke musuhuke ni wowe ni njyewe mwarimu oya funga gato iteka funga gato musuhuke twagiye n'ubundi ni waje kare ubundi wa muntu wa joining the space wa mbere urakoze Godfather ikintu nashaka kuvuga nuko hari abantu bari hano bashaka gutandaraza bashaka gufata impande zombi buri wese afata uruhande Imana irabyanga n'utandaraza urashwanyuka
ikindi navuga Scovia numuntu nta muntu yubaha wafata uruhande rwe nawe ntazakubaha ariko ni uburenganzira bwawe rero sinajya mu buzima bwe nubwo mbuzi ariko nabivuga impamvu abigira ariko si ngombwa kujya mu buntu bwo mu buzima bw'umuntu ntago bindeba rero ikintu nashaka kuvuga hano hari abantu bavugaga ngo Scovia yavuze ibintu ngo noneho Bishop Rugagi yagombaga kwisobanura hari ikintu Godfather urabinyangiraho kuta ibi bintu ntubikunda hari ikintu president yatubujije niba wowe ucindi icyaha ntabwo ari ngewe kwisobanura ni wowe kungira umunyabyaha rero Scovia njyewe numva afite agenzwa na politiki y'amashyari ntiyubaha umuntu kandi niba mu by'ukuri ari umukristo sibyo nagurusha abakristo ba Rugagi ubwenge ku buryo bamenya ko niba ari kubitwaraho nabi abasahura bashobora guhagarika gutanga amaturo no gutanga icyacumi rero nicyo nabivuga ako kanya urakoze cyane twumvikana ikintu kimwe ku bantu muze gutandukanya ibintu abe araje hano muri miya hitaka hari buri muntu atangiye igitekerezo nta muntu ndi buze kunigana ijambo ntagire umuntu uza kuvuga uvuye kubyumva ariko mutange fact ntabwo Rugagi ari umuntu wagiye gufungura itorero ngo agende ntimwongeye no kuri mwitirira iriya ngo niba ari Dreams Redemption Church whatever rya torero rya Rugagi ntabwo ariwe warishinze riya ni itorero ryaje mu Rwanda 93 mbere y'intambara abariyobowe yabisobanuye ababanje kuriyobora bishwe muri genocide bamwe muri bo mu bayobozi baryo ba mbere iri ni itorero rifite amacace arenga 1,100 ku isi bafite icyicaro gikuru muri Kenya sinzi n'ahandi biri ibyo birasobanutse turi kumwe yemitswe cyangwa yashyizweho guhagararira diyoseze cyangwa itorero ryo mu Rwanda azavaho hazundi ntabwo ririya ari itorero rya Rugagi mutangiye kumushyira ngo yakaba yararyubatse afite ubuyobozi bumuyobora afite amadiyoseze amuyobora tugende na gakeya twumvikane ibyo yabisobanuye bafite proje hanyuma idini ryafunguye cyangwa eglise yafunguye mu Rwanda imbere y'intambara aya masaha umuntu waje agakura agakurira mu itorero aya masaha akaba ariyoboye mukamumushinja kuba tubaka insengero kuki mudajya kubibaza nani edikotayi tugende gakeya so urukumva rero nibyo yavuze aravuga ntabwo ikibazo ntabwo ntekereza ko yaza ku munyamakuru umwuga yari kuza akabaza agafata amakuru agatanga amakuru azi twumvikane tugende gakeye kuza mugafata uyu mukozi w'Imana mukamwataka cyangwa mutusigira akamwataka mwita umunsi kama avuga ko atigeze yubakira abaturage urusengero cyangwa abakristu be afite ubuyobozi bwe ntabwo ririya torero ari nk'aya ngaya babyuka mu gitondo bakarihera mu buvumo cyangwa muri karitiye mu cyu muri chambrete oya iri ni itorero ryashinzwe rugagatarabana n'umukristo hari ni itorero rifite amashami ahantu henshi hatandukanye ariko uyu munsi muraje mwamanje kumufata mumanza mumuha ubushobozi mufata n'itorero muri girirye murangije mumurundaho ra mutwaro mwashaka kumurundaho ntabwo ibi ngibi ari ibyo mwagiye dukata akantu kamwe nikatumye ni space iba dukatamo ko yavuze ko ni umuhanuzi
numuhanuzi numukozi w'Imana twe tuhanga ngende ndikuva kumwemera mana nawe nk'umupaganuzi uvuge muvuge ko mumuze guhakana kubya muvuze atashobora kubimukoraho ariko tugaruke gato uyu muntu reka mbaze ubu ngubu umuntu uyoboye ururembo rwa ADPR mu karere ka Rubavu uyu nguyu abe igisambo kandi afite diocese imwe controller rugagi ntabwo riri atora ariwe warishinze ni itorero rifite amashami menshi ahantu henshi cyane kuri rifite mu Rwanda n'ahandi ngira ngo mwabonye ko mu minsi yashize bamufashe bakamwohereza muri Canada kujya gufungura itorero Montreal mwarabibonye ntabwo yaje muri Canada yizanye yoherejwe n'abayobozi be iri torero rya rugagi rifite ni nk'ukuntu bavuga abadivantiste cyangwa n'abari yabandi muri ariko kuba bashatse none tuvuge ko bazi ikintu kimwe abakozi b'Imana birabivu bisanishe n'abatindi baza gusengera muri iryo torero kugira ngo agaragare ko ari umukozi w'Imana yicisha bugufi ntabwo ariko bimeze umukozi w'Imana ntabeho kugira ngo agaragaze ko ari umukozi w'Imana kuko asa n'abantu baza gusengera hasengera ntabwo ariko bimeze abagomba guca bugufi ariko simwemera pe uramaze mutinga gato ya mike yawe so icyo ni kubabwira ni iki ngiki rero kubuta mwemera birakureba ariko nta nubwo ufite ububasha bwo gufata umuntu ngo uze simbizi sinzi impamvu y'ibi bintu nshobora kuba nta mwemera ariko gufata yanabisobanuye neza cyane mu kiganiro yakoze yanabisobanura my friend hagira umuntu umfasha ntuza musuhuke fata mumfollowingire musuhuke hagira umuntu umfasha ufite network mumfashe ko host uwezo nyegera hano nk'umuntu utari kubyemera kimwe ube ko host uze ku challengeinga uze gusupportinga abantu bafite imyemerere nk'iyawe kujya mu kiganiro kize kugenda neza muna bafollowinga abantu ngiza bako host so biraza kudufasha musuhuke uzi ukuntu bigenda Nagambizi. Leba requesting uhaye uyakire. Sawa. Leba requesting uhaye ukande uaccepting kugira ngo abantu banagufollowing. So tugende gakeya rero. Ntabwo bikwiye ariko nge ikindi gitekerezo cyanjye ndi kuvuga ibi ngibi according ku bisobanuro byatanzwe n'umukozi w'Imana. Mwebwe muri kwita muri mwafashe nta mukozi w'Imana ukibaho bose mwabagize abasikama. Ariko ntabwo ariko bigomba kugenda. Ngiye ntabwo ari umuntu ugendera mu Kigali. Tubyumvikane ariko nimuza kureba statement rugagi yakoze mwavanyemo kano kantu avuga ati ibyo yakoze ntibikwiye mwabantu mwe ntabwo bikwiye ko tuba buri muntu wese ugiye hariya agafata umuntu akagenda ku bakozi b'Imana ni nko kuntu singiye kubahereza uburemere nk'ubwa wa minister ariko reka mbabwire abantu bafite akamaro muri societe Namwe mu bantu batemera Imana aba nabantu bo muri mitima y'abantu na kese nimo bakwidi ntakamaro rigifite ariko ni umuntu azajya byuka mu gitondo akagenda akajya ku mukozi w'Imana tuzi wizererwamo n'imbaga nyinshi kandi bakarinda abantu bamwizereramo bakaba hari ibyo badashobora gukora bibi aya masaha umuntu akabyuka mu gitondo agafungura YouTube cyangwa akamuhanyina yampaye inka reka twumve nabandi who was next Nimazi iteka hanyuma mazima munezero wagaruze twari wavuze nagarutse ku network yavuye ni wowe na manuye uri kumwira ngo nsuze dekate ni ariko ndugutanga iteka ntabwo ibya bya dekate ngo ngo utanye igitekerezo ubwo garutse nashaka gukora ko ntabwo ngira ngo ni ngewe uyu nayo nama yerekaze arangiza atangiye point ya ariko aje kuri street the point biraza kumfanya bishe kubyo nashaka kuza uransuhuza uransuhuza uranzi urashaka ngo nsungusurize dekati vugana nawe ukavange twagiye urakoze cyane godfather sasa kuri iyo ngingo nawe wabivuze neza ko nta ari rugagi twabonye nawe afitiye akamaro societe nyarwanda sindi niba hari abantu babyemera kuko muri religion naho hari abantu benshi afasha sinzi niba tubyemeranye ego noneho no kuri kote ya Scovia naho hariho aho naho ari mukuri kuko abanyamadini naho nibo bifashisha abantu bakangisha ibintu ko bari bo bakorera ibintu bakabarya utwabo
urumva nawe harimo ikibazo ahubwo gye ikitekerezo natanga nuko isanzure isanzure tanye igitekerezo cyangwa uko byumva igitekerezo cyanjye natanga nuko byajya muri mu bantu basorera amafaranga kuko amadini nayo agomba kuzajya asora yibuze dufatiremo hagati ego urakoze amadini cyangwa se amasosiyete runaka kuko rugagi nawe yari mukuri kuko turabibona ko hari abantuinga akaba hari nabo afasha baruhuka mu mitima kuko abantu bose ntabwo bavuga ko badakunda gusenga ntabwo ndibutanga ibitekerezo byinshi cyane ariko ngiye ku giti cyanjye nanjye mu bantu b'abanyarwanda numva ko amadini cyangwa amasosiyete ajye yiyandikisha asore ntabwo ndibuvuga ibintu byinshi Godfather urakoze cyane urakoze cyane twihuta wa wundi ninde wari ufite iteka ni wowe so it's my turn go ahead. Okay ngiye ndajya nkuvuga iki akantu gatoya ku bitekerezo ku gitekerezo cya rugagi yavuze kuri Scovia kuri amuvuga ko atazabona ubugingo azari buzana bibiliya asome muri Mariko ibice 10 umurongo wa 35 havuga abahungu babiri Yakobo na Yohane bara abahungu ba Zebedeyo begereye Yesu baramubwira ubwo ngeze ku murongo wa 36 baramubwira bati mwigisha oya ku murongo wa 35 mwigisha hari ikintu twifuza kugusaba kandi rwose ntuduhakanira ubwo urumva babwiraga Yesu ku murongo wa 36 Yesu arabaza ati murifuza iki murongo wa 37 ati reka tuzicarane nawe igihe uzaba uri umwami umwe yicare ibumoso bwawe undi yicare iburyo bwawe mu byukuri kurikije iki kiganiro cyagati yaba bahungu babiri bari kubwira Yesu ko yabafasha bakazajya mu ijuru ndetse bashaka no gusaba intebe Yesu rero ku murongo wa 39 arabasubiza ati ku murongo wa 40 ngo kwicara iburyo bwanjye cyangwa ibumoso bwanjye singe ubitanga aho bakurinzira ku murima amen mu byukuri abantu atari we ubemerera kujya mu ijuru cyangwa kutarijyamo none niba Yesu ubwe atari adafite ubushobozi bwo kukujyana mu ijuru ni gute umuntu nka rugagi cyangwa se ngewe cyangwa se wowe Godfather cyangwa se uweze uraho wabwira umuntu ngo we ntuzarijyamo kuko wankoreye iki so rero mbona ko ibintu Scovia yakoze yatanze igitekerezo cye ntari bukigikire cyangwa se singishyigikire na rugagi nawe yagombaga gutanga igitekerezo cye agatanga fakti hanyuma ibindi bigakomeza ariko aho atari kuvuga atari gutera abantu ubwoba ntabwo ijambo ry'Imana ari gutera abantu ubwoba ngo nudakora iki nyuma Yesu ntiyigeze atera abantu urashaka kuvuga yuko rugagi adafite ntuze yo gutwara abantu mu ijuru nkuko yagiye atanga pasiporo nta muntu n'umwe ufite kukujyana mu ijuru kuko na Yesu ubwo bushobozi ntabwo ariko ajyana abantu muri Amerika akaba za visa ngo mugiye hanze Amerika ni mu ijuru kandi Amerika se ni mu ijuru ibyo ndumva ari kuvanga amadosiye ibyo bya Amerika yabishobora ntabwo wajya ari ukunyobora kandi usigaranye amasegonda 30 concluding dufite abantu benshi murabizi ko iwanjye nta muntu uvugira mu wundi allez-y ouvrez le micro iteka fungura mike yawe none se uwezo ukubizi uvugira uri ko host wivugira mu bantu bari kuvuga allez-y okay ubwo gitekerezo cyangwa reka nkirangize vuba vuba ni ukuvuga ngo icyo nshaka kuvuga nuko nta muntu n'umwe ufite uburenganzira bwo kujyana umuntu mu ijuru cyangwa kutamujyanamo kuko na Yesu ubwe yatugaragarije ko ababimusabye ntabyo yababwiye ko nta bushobozi afite so naho rero na rugagi ntago afite uburenganzira bwo gutera umuntu ubwoba amubwira ngo ntago kubera kutankoreye iki erega siwe wenyine hari n'abandi bakozi bihita abakozi b'Imana bajya babivuga ngo nutanga nutagira gutya ngo nutazanira ituro ngo sinzi uwo numvise ngo abantu yandikira abantu kujya amageragere ngo cyangwa ngo bakajya Faisal ngo amaguru amanitse so ntago ijambo ry'Imana ari ugutera abantu ubwoba Imana igwa neza na Yesu yabigaragaje ari hano ku isi ko ijambo ry'Imana igwa neza na Yesu ubwe agwa neza n'ukuzanisha abantu ineza y'urukundo ntabwo ari ukubatera ubwoba urakoze cyane thank you so much mazima
Yes, urakoze host. Kwanza numva ibitekerezo byanyu ubundi nkaza nkababwira uko mbyumva ndanabahanurira. Komeza. Ndabashuhuze mwese. Ndafata umwanya muto. Abantu sinzi niba bose barumvise ikiganiro Bishop yatanze. Yego. Ibyo umunyamakuru yavuze twese twarabyumvise ariko na kiriya kiganiro umuntu utanga comment ataracyumvise araza kugera bias. So hari ikintu kimwe statement imwe nshaka kugira ngo dutekerezeho twese. Bishop yavuze yuko niba Scovia ari umukristo azagenda akamusaba imbabazi. Niba atari umukristo afite freedom yo kuvuga cyangwa gukora ibyo ashaka Imana izamubabarira. So muri spiritual realm principle zijyanye n'iby'umwuka. Niba bose ari abakristo umwe akaba ari umushumba w'intama. Hanyuma umukristo wundi akagira comment itari nziza muvugaho cyangwa se idahuye n'ukuri abagomba kumusaba imbabazi. So igihe rero atazimusabye wa wundi declaration akoze imugiraho effect ugaragara ko ari umuyobozi. Kandi Bishop yavuze yuko iya mwegera akavuga ati binibi nibi kuki wabikoze akamuha ibisobanuro cyangwa se akumva ko amunaniye akamuteza undi mwenese. So ni muri yo principe Bishop yavugiyemo. Okay, umuntu wenda utaba mu byo mu rusengero cyangwa utari umukristo ashobora kutabyumva akazana logique iri scientifique ariko iby'umwuka bifite principe zabyo. Njewe iyo niyo understanding yanjye. Nanjye maze kumva ikiganiro cya Bishop numvise ko nafataga turiya tu video bitandukanye nuko akora cyangwa se ibyo yakoze. Narinzi ko afite itorero kuko ariwe ari fondateri ariko ntabwo ari COVID. So ikindi reka twasuminga yuko Bishop wenda atanakorera n'Imana ariko adakorera Imana yaba afite undakorera muri ubwo buryo bw'umwuka. So rera amagambo araremo iyo umuntu mufitanye connection donc hari ikintu muhuriyeho ashobora kwaturaho ibintu bikaba. Niba mwese muri abakristo cyangwa se mwese mutari bo bitewe n'ubwami bubagenga iyo umukore yikosa ashobora kwaturaho ibintu bikaba. Ariko iyo nta kintu muhuriyeho ubwo nyine muba muri n'imbaraga ebyiri zihanganye icyo gihe iri hejuru n'itsinda. So iyo niyo point of view yanjye. Sobanura ahantu neza. Inye ako kantu kamengu iyo umuntu muhuje cyangwa umusengera hamwe sinzi ukuntu bivuza ngo ndavuga niba umunyamakuru ari umukristo Bishop nawe akaba ari umukristo sibyo? Yes. Hanyuma umunyamakuru akaba yarabonye amakosa kwenda kuri uwo muyobozi kuri Bishop umukristo mugenzi wiwe ni itorero ritaba ari rimwe ariko afa kuba ari abakristo bose kuko Imana aba ari imwe. Kuko Kristo ni iyo uwo mukristo abonye ko Bishop afite amakosa agenda kumubwira niko bibiri bivuga atabyumva akamuteza mwemeze kandi cya Bible. Ntago nateguye umurongo ariko naho gushakira ntago ariko ari gukotinga Bible mu gihe udafite verses uduhereza kuko yaba opinion yawe. Komeza. Ibi biri kuri record ushobora ku verify nyuma sibyo? Yes, waba nukotinga Bible duhereza icyo gipano kidusomere uvuge ati mu cyanditswe ihanga iyo niyo quotation nonoga tubifata na opinion wavuga opinion yawe ukayishiranga ukayitirira Bible. Komeza. Okay, bishobora kuba verified. Reka ndangize itekerezo cyanjye. Kuko ibyo mvuga bishobora kuba verifiye, wasanga atari byo kabiri rejectinga, wasanga ari byo kabyacceptinga. Okay? So, iyo rero umuteje mwene so ntabyumve nibwo bijya mu itore cyangwa in public. Okay. Ariko niba umunyamakuru atari umukristo icyo gihe aba afite freedom aba ari mu gihe cyo gukora ibyo ashaka byose mu gihe ataragira ubwo buntu.
Papa usoma Bible ko numbero witorero ushobora kusomera Yohana wa mbere kane aho nga uzi cyo bivuga kane kuzamuka Yohana wa mbere kane niba ufite Bible hafi wa hasoma kuko na nahita ndropinga ngiye kureba Bible. Okay, reka ukomeze ndaje mpa gusomera numara tubwire icyo uvuga tugomba kuja mu bintu no byibyanditswe tujye tureka gusparing opinion zacu hano Natures Bible and shobora kubiri na hafi aho wambwiye Yohana Yohana kane no Yohana wa mbere kane ndushaka usomere imwe kugera kuri kane aho nga na Matayo 24:24 ukomeze Yohana wa mbere kane kuva ku murongo wa mbere kugera kuri kane turatukira mu kiganiro cyangwa tuje gusutuje mu yoba bakamana mugiye kutubwiriza abari adusomera aho hantu bi contracting ibyavuga nyuma se abandi bazi kuvuga ryari ngaho nakubite vuba nk'usambanye musazi. Okay, bakundwa nimwizere imyuka yose ahubwo mugerageze imyuka ko yavuye ku Mana kuko abahanuzi b'ibinyoma benshi badutse bakaza mu isi. Umurongo wa mbere wonyine yego kujya kuri Matayo 24:24 uno murongo umwe nawo dukomeze no Markomeze ijambo rya Matayo 24:24 bana twashize mu nyumvire. Okay. Okay, mute your mic bigi uzaza kuhabonera uzaza twafasha undi twagiye. Bahabonye. Sinye bari gukurikira aho buriya. Haravuga ngo kuko abiyita Kristo n'abahanuzi b'ibinyoma bazaduka bakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza kugira ngo babone uko bayobya n'intore niba bishoboka. So reka nko ndangize my idea. So imirongo yawe nayo yumvise ariko statement ya Bishop reka ngufashe ya mirongo yashakaga mutajya musoma Bibiliya mvuga ngo muri abakristo. So ni muri Matayo 18 murongo wa 15 kuri 20 uretse kuko mirongo yambwiye niyo nasomye nago cyane kugufasha ubanza unyumve reka kuba nuza ni kugufasha umurongo yagusabaga kwegera umuvandimwe wawe wagucumuyeho uburyo wamwegera byakwanguka muteza abandi umenye ni muri Matayo 18 murongo wa 15 kugera kuri 20 bari kugufasha komeza ijambo ryawe. Urakoze. So imirongo yawe nayumvise nanjye navuze ngo nitwasyuminga yukwenda Bishop atari umukozi w'Imana ariko hari uwakorera yaba afite uwakorera sibyo n'umunyamakuru niba hari uwakorera icyo cyazaba hari imbaraga ebyiri zihanganye nshingiye kuri statement ya Bishop ariko niba bose bakorera Imana ari abakristo nanone hari effect bigira sinzi niba biri kumvikana neza. Murakoze. Okay. Nabaje ibintu biraza guca mu turaza kuvanga twihuta. Ninjye rugezwe Godfather. Ni Michel hanyuma kuri Mike hanyuma kuri Kevin San Jacques duka. Yewe wewe Mike yaje mu kanya mana ndi hano. Mike yaje utarinjira no muri space. Hehehe Mike kare ariko. Mike yaje kare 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 kare. Hamwe yari amanitse. Nago yari amanitse. It's okay. Kese iri kuri Bishop Rugayi ni kese yuko itorero ryo ryafunzwe ubu ngo ni Rugagi ntabwo Rugagi. Okay, I'm sorry, ni Rugagi. Okay, ubu ngo Twitter iji gafunga account ya Godfather sinshobora kuza kugaragaza VPrive ya Godfather kubera account yiwe ngo mvuge abana ba Godfather cyangwa ngo mvuge account ye ya banke cyangwa mvuge bari umuntu abe nabashiki biwe ngo mbihuze na account yiwe. So nje numvaga umutungo wa Rugagi wiwe uri private person ku ruhande
ntahuriye n'itorero asangiye n'abandi ba pastori n'abandi ba Kristo runaka kugira ngo wenda bihuze n'imodoka tunze abihuze n'utundi tu business twiwe nge numvaga buri ari ubuzima bwiwe yari kuvuga impamvu wenda zatumye itorero rifungwa nk'itorero ariko ubuzima bwa rugagi avuye ku itorero butandukanye n'itorero njyewe niko mbyumva kuri ku rwanje ruhande icya kabiri hari umuvandimwe uvuye gusobanura ibintu ahangahe ntumva ibintu byo kuvuga ngo kwatura amagambo ku bantu bafite imyizerere rihuye n'idahuye siko bimera muvandimwe iyo mu kotinga bible muza musoma bibiliya neza mu muntu habaho ibintu bibiri habaho umwuka utanga urupfa rwa satani akaba n'umwuka utanga ubugingo ari uw'imana iyo umukozi w'imana avuze ngo yotanga urupfu ni rw'abatunze ntabatunze ubugingo kuko ubugingo bw'imana butanga kubaho ntibutanga kwica kandi mu muntu ntihabaho ibintu bibiri ntibibaho muri spiritual nziza zivangwa ntabwo hoba spiritual y'imana itanga ubugingo itanga kubaho itanga ubuzuke izura bapfuye ngo niharangize habe n'umwuka wica abantu iyo ufite umwuka wo kwica nuwo nguwo ni ubutunze uba ufite n'imana uba wizera n'imana yicana voilà icyo nicyo nagayeho bishopu kuko yidefanze akoresheje umwuka wo kwica kandi yizera ku imana irenganura ishobora kugura ntabwo mushyira amagambo mu kanwa nkwemerere voilà reka ndangize ga Godfather uburetse gato kanze ihangane gatoya kiretse niba utabikotiza ariko dufashanye yavuze ngo uburetse gato ntabwo nza uburetse gato yavuze ngo ntabwo ari byo yavuze ngo niba Scovia asenga yabanjira kutinga mugende mu kutinga ikiganiro aravuga ngo amagambo aravuze ngo abantu mwese n'abakristo Scovia mu mubabarire urimo kunyumva aravuga abaza umunyamakuru niba asenga umunyamakuru aravuga ati arasenga yabatirijwe ni Kabuga muri agirikane nakuri iki kiganiro aramubwira ati rero niba asenga akaba azi iby'umwuka ngiye nk'umukozi w'imana nk'umushumba agomba kunsaba imbabazi nibwo nzamubabarira agomba kuza kunyegera akansaba imbabazi niba mu by'ukuri ibyo yakoze nk'umukozi w'imana atari yo nzira akagombye kubikoramo tugere gacya twumvikane turi kumwe mu yandi magambo hari ukuntu muri gukotinga ijambo mukumva ko yamwambuye ubugingo oya uretse gato tugende gato kanangirize kuri aka kantu kugira ngo bize kudufasha twese context yavuzemo ko Scovia nta bugingo buhoraho yaba afite cyangwa azabona ihangane Didas ndaje guha ijambo mu kanya so ubufunze mike yawe gato niko bigenda ihangane ubufunze mike gato ndaze guha ijambo nyuma ya San Jacques so aravuga ngo niba Scovia atamwegereye ngo amusabe imbabazi bivuze ko nta mwuka w'imana amurimo ntabwo iby'imana bisobanukiwe bivuze ko nta n'ubugingo bw'ijuru afite kuko ni umunyabyaha murete kumva ko yamwambuye hari ukuntu muri gufata ibintu mugashaka kubishyira muri context ariko wakurikiye ikiganiro cy'uriya mupapa yavuze ngo na niba adafite ubusobanuro bw'ubukristu muri we akaba azi uburyo ashobora kuvugisha umushumba umwuka ntamwegere ngo yumve ko yakoze ikosa ahubwo turi mu mwuka ariko bibaje koza umunyamakuru ngo ese arasenga akavuga ngo arasenga ni umukristo barabishimangira arasengera batirijwe na Kabuga aravuga ngo niba ari umukristo akaba azi uburyo itorero rikora n'ubukristo igahini ntagari Kabuga ngiye kurangiza kuri aka kantu murete kuvuga ngo we yafashe imbaraga mwambura ubugingo buhoraho oya murite kubitwa muri iyo context umukozi w'Imana yavuze ngo niba ari umukristo bivuze ngo asobanukiwe iby'ubukristo n'iyobokamana ubwo agomba kunyegera nk'umushumba wasizwe amavuta akaza kunsaba imbabazi kamubabarira bitari ibyo Mutesi Jori ntabwo yakose Mutesi Jori ari kuza wajya Scovia ntazabona ubugingo buhoraho kuko ntabwo asobanukiye iby'ijuru nta nubwo ari umwemeramana tubitware muri ubwo buryo murite kumva ngo yamwaturiye ko atagomba kubona sinzi niba ubyumvishe Mike reka mbere kuri iryo jambo uvuze Godfather yego naryo sinryemera ahubwo muze kumushinja guca urubanza ariko umurete gato wenda mwamugaya ko yaciriye umuntu urubanza ariko ntimuze kumushinja ko yamwambuye ijuru n'ubugingo buhoraho oya nabwo kuko Mike ngiye kurangiza kwa kantu nanjye ayo masaha naza nkavuga ko
nkavuga uri umunyabyaha ntabwo uzabona ubugingo bwo kuri umunyabyaha naba nguciriye urubanza ariko ntabwo naba nkambuye ijuru komeza urakoze reka mpere kuri iryo jambo uvuze Godfather wenda nasohoza hari ijambo umuvandimwe yavuze ntabwo ariryo ngiye gukoraho yavuze ijambo rya Petero na Yohana basaba Yesu umwe musaba kuja iruhande basaba kuja ibumoso ntabwo basabaga ijuru basabaga ubutegetsi bwo muri Isiraeli kuko bari bazi ko Yesu yaje gukuraho ingoma y'Abaroma umwe ashaka kuba ministri ushaka kuba sekretari umunyamabanga mukuru icyo nshaka kuvuga ni iki rero mwibuke kuko Dawudi nawe yigeze gusanga icyo nshinja mutesi Scovia ni iki ngiki mwibuke ko Dawudi yigeze guhigana na Sauli asanga aho Sauli yasinziriye kandi Sauli ntiyari yaratowe n'Imana yari yarifujijwe n'abayuda Imana iravuga kubera kuko mwifujije umwami ku giti cyanyu ni mugende bahaye Sauli ariko Dawudi asanze Sauli aho aryamye yasinziriye ingabo za Dawudi zaramubwiye ngo nibamwice Dawudi arababwira ngo kwake saswa ari muri wrong side atatowe n'Imana ariko yasizwe amavuta na Samweli icyo mukora rero ndamwubahira amavuta afite Mutesi Scovia rugagi yaba ari mu makosa kuba gusazwiho ko yasizwe amavuta icyo ngicyo ugomba kugitinyira umuntu yaba afite izindi faiblesses utazi iryo ni ikosa yakoze ryo kubaha ku mukozi w'Imana kugeza hamushinje ibintu adafitiye evidence Mute your mic. Ikindi rero mvuga kuri wari uvuze Godfather cyanyuma kuri uriya mugabo rugagi ntabwo urwego rugagi agezeho si urwego rwo guexija ko Mutesi Scovia aza kumusaba imbabazi kuko na Yesu yageze avuga ngo ni mubabarire kuko batazi icyo bakora ariko ntiyegezije umuntu utaza kunsaba imbabazi umuntu uzobona ubwami bw'ijuru kandi Yesu niwe wari ufite urwo rufunguzo niwe wari inzira n'ukuri n'ubugingo ariko yaravugaga ngo ubababarire kuko batazi icyo bakora wenda Mutesi ibyo yavuze ntibyari ukuri kuri rugagi yagombaga kubifata kuko atari ukuri akavuga ngo Imana imubabarire kuko ibyo yavuze atabizi ariko ntamwegezije kuvuga ngo natasaba imbabazi ntazabona ubugingo kuko ubugingo bw'Imana kuri nyirabwo burarusha agaciro izo Mutesi Scovia yabeshera rugagi icyo Imana yifuza Mutesi Scovia kurusha izo Mutesi yabeshera rugagi so nkumva rero impande zombi habayeho kurengera kuri Mutesi Scovia yubahutse umukozi w'Imana cyo ni kimwe njyewe ntitaye ku mbaraga nke za rugagi n'intege nke ziwe na rugagi nawe ngo aje gukemura ikibazo agikemuza umubiri we atagikemuje ukuri k'umwuka wera urakoze cyane uyu ngo yatanze point reka twihute noneho dufate Sanjake urahari Sanjake ndahari nenda koresha imirongo ya bibiliya abantu tujya tuvuga ngo turabakase nge ntago nkiba muri bino bintu by'amarelijo ndashaka umuntu ufite bibiliya yihuta dusomere abami ba kabiri ibice bibiri umurongo wa 23 kugera ku murongo wa 24 uwezo ufite bibiliya niho muri co-host nyaruka mazima urahari yego urayifite abami ba kabiri ariko ze ko nogeje nawe usoma abami ba kabiri umurongo abami ba kabiri ibice bibiri umurongo wa 23 kugera ku murongo wa 24 okay ibice bibiri 23 haravuga ngo kugera ku murongo wa 24 buceye avayo nanjye nahageze nabivuga buceye avayo awesome. Beteli akiri mu nzira azamuka haza abahungu bavuye mu mudugudu baramuseka baramubwira bati zamuka wa munyaruhara we zamuka wa munyaruhara uhuke muting mic yawe aracebuka Sanjake arabareba bati bari gusoma kuko ufite urusaku thank you komeza mazima unge rutangire okay buceye avayo aji Beteli akiri mu nzira azamuka haza abahungu bavuye mu mudugudu baramuseka baramubwira bati zamuka wa munyaruhara we zamuka wa munyaruhara we arabakebuka arabareyo abavuma mu izina ry'Uwiteka nuko haza idubu ebyiri z'ingore zivuye mu ishyamba zitemagura abahungu 42 bo muri bo amen urakoze iryo ni ijambo ry'Imana mujya muvuga ngo nta bakozi b'Imana ngo ni ubugingo gusa bifuriza umukozi w'Imana arashobora kurakara akaba umuntu ku mbaraga Imana iba yaramuhaye arashobora kuzikoresha niba koko ahagaze mu mavuta y'Imana adafite izindi mbaraga iyo ni bibiliya iba muyizera
ntago tujya dusoma bibiliya nicyo kibazo. Thank you so much, komeza. Mbo, njye ndashaka mbabwire. Rugagi twabanaga hano muri uyu mujyi. Njye ntago ndi umurokore, sinyanye na musengero. Ariko irenje rova muvuga inzu uburyo yayibonyemo gyeyo. Yari hawe n'umuzungu, yasengeye yereswa akamubwira ibye, arangije aramuhereza gift and what can I do for you? Arambwira need a house and a car, umuzungu wa Vancouver araza arabimugurira. Cash. Njye numenye amakuru. Kuza rero ukavuga ngo umuntu bamuhaye imodoka, ugahita uvuga ngo miliyoni 280 ngo ni gute wazibona ngo ntubone urusengero nkubuze uburyo umuntu aba yarabonye ibintu. Urumva? Njyewe ntago nza gushyigikira Rugagi. Nshobora kuba ntamwemera ku buryo bumwe na bumwe, kuko ntago nemera ry'abantu biko ni ba prophet. Hari abagenda kubikura muri Nigeria, hari n'ababikura ku Mana. Sinzi aho yabikuyewe. Ariko nanone sinzi ngo mucire kwiteka. Rugagi ajya kuva mu Rwanda bwa mbere aza muri Canada, nuza amagambo yavuzweho abanza ava mu Rwanda murabyibuka. Yongere yatakwe kandi na ntuza na Scovia aceceke. Ariko kumuhereza agasopo. Rugagi yageze hanze barahunze. Yeah, justement, ni nkabyo bari batangiye kandi kumwatakisha nabwo yagomba guceceka kugira ngo mutavuga ngo Rugagi yavuze. Rugagi ni umunyarwanda nk'abandi, nubwo ari prophet cyangwa ari uwo mu bishop, ni umunyarwanda nk'abandi, afite droit nk'iz'abandi. Ntago Scovia n'umushyira muri football agomba kuza gukritika, n'umushyira muri mu by'Imana araza kritike, n'umushyira muri Emuventura akritike, ni nkatwe twese si nanso umuntu agenda aceceke kugira ngo mumwite ngo ni umukozi w'Imana, areke Scovia amutondagire uko yishakiye. Amutondagire kumwe Scovia ajya atondagira buri muntu ari wese kugira ngo twemere ngo Scovia ngo ni igitangaza, ahubwo yakwiriye ingando abwire kuzagenda bakamuhugura akajya amenya ibintu byazajya avuga n'ibyo atazajya avuga. Murakoze. Reka mbabwire ikintu kimwe nk'uko nanjye nabivuze, Sanjaki abivuze neza cyane, ariko ibi ngibi byose reka mbabwire ikintu kimwe, ntabwo njyewe sindi umwemera Mana. Didasi ni ugiye gukurikira ngane gatoya, ariko si umugabo ni gatiki ugiye gukurikira, ngiye guhereza ijambo. So ntabwo naka na gato nimuza erega, ntabwo turi kuvuga nani uriya mugabo ngiye sinjye nshobora gutandukanya ngo apotre ngo bishop singizi uko bitandukana, sinzi n'amagara dukunda kurikirana, ariko nujya kwitegereza uriya muntu uburyo nimuze mvuze kuri ikiganiro cya Scovia, my friend bro yaramwinjiriye. So rero twaza gusubira inyuma, mwebwe mutemera amavuta kwabaho, mwe mutemera ko aba bantu bafite autorite, mwese mukabafata mukabashyira mu gatebo kamwe kabasikama, nta mupasiteri ukibaho, nta mukozi w'Imana ugifite imbaraga ukibaho. Ntimurabemera Mana, tumenye ko mutemera Imana, mutemera Imana, dusubire kuri rya ngombe. Ariko niba twemere mvuga ko murabemera Mana, my friend, put some respect. Hari uburyo wako approaching umuntu, ibi bintu yakoze niyo yabikorera umuntu udasenga, akata ku muntu usanzwe, simple individual ukora ibindi bintu bisanzwe, nabwo yaba yarengere uburyo yamwinjiriye yinjiye muri vie privée. Kuba barafunze urusengero byari bihuriye hehe nawe, akajya ngo etage yubatse ahantu itariye, umugabo yabisobanuye. Ahangana ukumutondagira n'ukumwurira, tuve kuri turi ibyo ngibyo. Bishop uriya mugabo ni umuntu mukuru kuri Scovia, my friend, n'umupapa mukuru. Anyway, muzaba mureba mubyo mukina nabyo. Ndagakoze Imana. Scovia uriya mugabo yagusengera ukamera amahembe cyangwa ukamera ubwanwa uriya mugore. Ndakurahiye, turaho ndi ndahangaha. Uyu bita Didasi yafata ijambo. Ndabona usa nk'abapasiteri. Good father, urao cyane. Sava sava nago muri kapitan je ku spesi yawe, but nyenye mva buri yarangiye. Kubera ko dufite amasaha atandukanye, njye mu Sweden, amasaha nyuma mu cross space abatandukanye nayo wacu, but I found myself nasanze nkiri maso ndakurikira. Icyambere kugira ngo understanding ahanuruka nari umunyamakuru mu Rwanda, so nagize igihe cyo kumenya Rugagi, namwanditseho ngira ibibazo nawe, and so kugira ngo nta kintu cyo mu Rwanda na kimwe postinga turashize. Oh yeah,
An apostle, umapotre, umapasteri, ufte, ichengeza matukwara, shaka ichengeza mabandro unaka. Now, to me, kuri njewe, tabgo, bikwiye, nagato, kugira ngo umuntu aze, ashyire presiyo, aze gutera ubwoba umuntu runaka, gutera ubwoba umunyarwanda. Ngo nudanza kumusaba imbabazi whatever really we want bigenze bitegwa ntabwo ari pastere na stumuye ka butindi naje gusanga ari ikigarashanya gupfa nago wari umusezi ndasigasana wari kuriye n'umusezi garashanya mvuye kugira nari ko tama mutambwiye ni gute njawe narizi muramuzi ni umustare bro ndasi gasana uri kuri umuseso uje ko mpakanya gatora godfather gatwa yo mike sawa muting mike yawe ko mutari mwambwiye mvuye ko uzi ko ndaba posting ibyamahanga gusa so uwagomba gukurikira ni setuza andebere ubuganga tuko mutari ega yaje nawe uranatinya koza muri seza godfather setuza ko tijana urakoze Godfather. Iwacu ni Masisi mvuga ikinyarwanda kandi nkunda u Rwanda n'abanyarwanda nkunda nino space ukunda kudukoresha nubwo bamwe bagiye babishyiramo ngo ubuvugizi byaracitse ibintu byose byaracitse ngura ariko nyamara ujye utugirira akamaro kubera njyewe space yawe buri gihe nayikurikira ikintu nashaka kuvuga rero kuri byo uri kutubwira ku ngingo y'uyu munsi izina ry'Imana rihabwa icyubahiro umunsi ku wundi izina ry'Imana rihabwa icyubahiro Scrovia mubona buri munsi nawe namukurikirana ariko ni muri politike muzi cyane mu biki ngaho rero atanye no kujya muri regime nimubikurikirana neza nubwo muvuga ngo ngwiki ariko uwabanje ni Scrovia niwe yatatse umukozi w'Imana nago bavuga ngo ni ntungane yibwira icumuye karindwi ka mirongo irindwi ni ibyaha byinshi cyane ku munsi uteneye ko rugagi yabaho uteka ko rugagi yabaho ku munsi atacumuye iriya ni emotion yasubizanye ni ibibazo yabajijwe n'umunyamakuru na kiriya kintu nkeka ko ashaka no kuzagisaba imbabazi wenda niba uko muvuga ngo ya nuko mutumvisha ikiganiro bamwe bari kuvuga nabwo yavuze nabi ni emotion ni ibintu bikabije uriya munyamakuru niba ari n'umwuga agerageze yikontrole ya yagerageje gukomeretsa uriya muntu kubera yinjiye mu buzima bwe wumvishe Range Rover ahari umuntu aje avuga ubuhamya naho Range Rover yaturutse ngaho ukuntu yamushinjije avuga ruhango kandi mu ruhango kandi atariho ibyo yavugaga nabwo ari byo na rugagi yabivuze bishoboka kuba ari niba nta kindi kibazo dufitanye Scrovia yarakwiye kunsanga akampoza turatubibona hano abanyamakuru bajya batangira n'abapasteri ku mamodoka batarinjira bakabahata ibibazo ko bavuga ko iriya ndege wayiguriwe urumva hano batunze n'indege nabwo ari abapasteri hano nabakire naba kuki mwumva ko abana b'Imana aribo bakena uzi ko nta n'umukristo n'umwe wo kwa rugagi wa uramurega mwihangane nyaboneka mwihangane kwabaruko kubahuka Imana muramutse hagumye hagabwa ibitero ku bana b'Imana bimata niba akora ibyaha ubugenzacyaha burahari baramujyana yongwe yari yafunzwe yongwe mwarabibonye ubugenza cyaha burahari ngo bubagenze n'umuntu wundi wikuva ngo umuntu n'umukozi w'Imana ngo umuntu marayika ahagaze hariya oya n'umukubita aragukubita oya urakoze kandi kumpa ijambo ariko mutubabarire rwose ibintu bijyanye n'abakozi b'Imana mubahe none u Rwanda mwibaza ko aho rwavuye ari imbaraga z'amasasu gusa oya harimo nuko ejo muni nari ikiganiro ntabwo mwabibonye muri stade amahoro shima imana rwanda ntabwo mwabibonye mugerageze mwubaha abakozi b'imana nitubona utameze neza ntitumugeho tujye kumeze neza ariko mwikubahuka izina ry'imana
ndatuma ibibazo byiyongera mu gihugu n'ibyorezo. Urakoze Godfather. Urakoze cyane. Ese ko tudakurikiza uziko na hijacking ubuge okay abantu mwese ubiyinga mike yawe. Uyu mugabo aravuga neza cyane mu munsi wingire tumukure ku followers umwe. Murumva ko ari umuntu utangiye ibitekerezo bizima. Buri abantu bamaze bafite abafollowers bakiya rero cyangwa bakizanga muri aba bantu babacecetse bafite ibitekerezo. Mu following uyu muntu mu followinge nta wamenya wabona azatubera umugisha. Mu following uyu mugabo tumuhebe nka followers bangahe. Ujundeba ndagukurikirana uyu wa Big Brother. Sorry. Muting abagufollowinge mu mufollowinge mu mukandi mu nkandire mu mufollowingire kabisa. Mu mufollowingire reka noneho mwabantu mwe dukomeze. Reka muzi ngo ntago turabakiriza turasenga shaka. Turashize. Mbere ko mpereza undi jambo mbere yuko Jacques afata ijambo. Reka mabwiza ukuri. Reka dukoreshe bibiri uyu munsi. Ahanga tugiye gusoma muri Matayo 18 murongo. Matayo 18:18 haragira hati ndababwira ukuri yuko ibyo muzahambira mu isi bizaba bihambiriwe mu ijuru kandi ibyo muzahambura mu isi bizaba bihambuwe mu ijuru kandi ndababwira yuko ababiri muri mwe nibahuza umutima mu isi uwo kugira icyo basaba cyose bazagikorerwa na data wo mu ijuru kuko aho bibi aho babiri cyangwa batatu bateraniye mu izina ryanjye nanjye mbandi hagati yabo mwumvishe no bavuga ngo iki tugende gakiriya my friend ahanga tuje gusanga muri bible Matayo 18 ku murongo wa 18 mugende muhasome twavuze ko turi fact so niba tuvuga ko twemera bibiliya ariko abangaba bayidusobanurira bafata n'umwanya wo kwitwigisha abangaba imana yasize cyangwa imana yatoranije mwese mukamubita Boko Haram mukabita Wazarendo where we heading ariko tugaruje gato ibingibi of course you see so kuvikane niba dufite ukuntu tugira abantu bahuruduka nk'imodoka ya Tiseferi mugende mukotinga amagambo ya his excellency muri ukuntu yabivuze my friend afite ukuntu abisobanura neza akanenga ibikorwa mu madini byose akabivuga neza ku buryo twese twumva biryoshye kandi ari ukuri wigeze ubona agira umuntu yubahuka yaranenza arabigaya agaragaza ko bigiye gufatirwa n'ingamba kandi byarumvikanaga ariko undi ava hariya akaza agafatira umuntu ku gahanga akamanza akamugira Boko Haram akamugira icyo ntazi akamwubahuka kubera iki uburakari bw'Imana bushobora kukumanukira ukaririmba urw'ubonye uyu mugabo amaze iminsi 40 na mu masengesho bro arimo gusenga birabare reka dufate Jacques murakoze Godfather umugani nanjye ntabwo ngira idini ariko mfite igitekerezo cyanjye nshobora gukoresha kimeza nakoresha bibiliya ko ntabwo ari ibyanjye bo ikiganiro cya Scovia na Rugagi naragikurikiranye neza cyane ariko navuga umwe kuri umwe reka mpere kuri Scovia. Scovia ni umunyamakuru afite uburenganzira bwo kugenda agahostinga umuntu ashaka akamubaza ibyo ashaka. Ikosa rya mbere yakoze rikomeye cyane ni ko anyuze ku bandi bantu ntiyashaka uwo yashakaga kuvugaho. Numvise undi mu munyamakuru ari uko uri kubaza Rugagi oriye kugira ngo Scovia ashakishe Rugagi amubaze ubwo burura bwe
anabumusobanurire anyura ku bandi bantu iyo ni menace ya mbere ya kabiri rugagi si umukozi wa leta wenda ngo yanyereje imitungo ya leta nta kigo ahagarariye mu gihugu ntaki uburyo abonamwe imitungo yaba uburyo butari bwo niki nta kintu nta bantu bamureze ntaki gusa hakaza mwiki kintu kishyari kumva ko umuntu yabonye Range Rover akabona ikibanza za Ruhango na hehe afite uburenganzira bwo kumenya umutungo we wishakiye yaba mu buryo bw'amafuti yaba mu buryo buri nyabwo nta kirogo kigeze gusohoka nangwa se abantu bagire complaint against Rugagi usibye Scovia wenyine icyo kintu yo utangiye kwinjira mu buzima bw'undi muntu ni nkawe umuntu yamwinjira akavuga ngo wowe n'umugabo wawe ntimurara ku gitanda kimwe ukamutekerereza kandi babana neza abizi neza ko abana n'umugabo bakarara ku gitanda kimwe iyo utangiye kwinjira muri ubwo buryo rero Scovia yahaguruka akavuga ngo ubizi ute ko ari njye umbana n'umugabo wanjye mbizi neza so Rugagi nawe afite uburyo abibonyemo Scovia adafite uburenganzira hafi agira limite y'ahantu agomba kugarukira so nihuta ngarukire kuri Rugagi sasa Rugagi nawe yaba umupasteri yangwa biki umugani wawe sinja magrade amayeshero ukuntu bagenda bayatanga Rugagi ni umuntu nzi neza ni umuntu twanakoranye ariko uko yabayeho naho ageze ubu ibyo nibye niba yarabyigiye nibwo yaragize ute biramureba ariko nanone yagize intege nke zo guha agaciro Scovia akatanga n'umwanya wo kwisobanura kundi muntu iyo weakness arayigize yo kumuha agaciro aho ngaho sinkwemerera uretse gato nawe ntabwo uzavuga ko yagize weakness ibingibi abantu kujya bakora gufata umuntu tugende gato ya my friend uyu mugabo mbere yuko ajya muri Canada murabyibuka itangazamakuru ryaragiye riramwurira bavuga ko yahunze n'igihugu uruma kunyumva ndakumva ibingibi rero kuvuga ngo yamushubije ntabwo ariko bimeze ntabwo aho ngaho ngerageza kugenda gakeya cyane ntabwo nza kukwemerera uyu mupapa ajya muri Canada yabisobanuye ejo ko yari yagiye yoherejweyo n'itorero kandi ntabwo ari itorero yavuze ko wakoranye nawe niba wakoranye nawe urabizi ko ntabwo bagita gutana rero demutasizira ry'abakobwa we mbere yaho ntabwo nakuze mu kizi iri torero uretse gato iri torero uyu mupapa yasobanuye neza iri ni torero ryashinzwe mu Rwanda mbere y'intambara uruma kunyumva ndakumva ni itorero rifite eglise ngo niba ari 1000 bingahe ni 1800 ni 1800 gusa kandi hose bafite amashami afite tugiye nko mu yindi bafite amadiocese afite abantu bamukuriye urukunyumva ndakumva uvuga ngo igihe kizagera acyo hazi undi muyobozi akomeza ayobora iri torero tugaruke gatoya rero kuvuga ngo ntabwo yagomba kumusubiza urimo kunyumva ntabwo umuntu ashobora gufata itangazamakuru cyangwa afate imizindaro ye aza abikoreshe nk'intwaro isenya ibi ngibi si ibyo birirwa bavuga se none se ko birirwa bavuga ko abantu bibasira abandi Scovia ntiyamwibasiye nurangiza ndarangiza point yanjye uretse gato ntabwo Scovia yibasiye Rugagi yamwibasiye none ikintu kije kibabaza ahubwo tugira ikintu ukuntu muri bitangaza dufite sosiyete aho umuntu aza akata ku muntu akamubabaza mwarangiza mugategeka uriya wababajwe cyangwa uriya watatswe mukamutegeka uburyo ariactinga n'uburyo agomba kubitwaramo n'uburyo agomba kwitwara mu kibazo bamuteye n'uburyo agomba gusubiza ikibazo igitero bamuteyeho what's wrong with you people umuntu muri vie privée y'umuntu agiye mu nzu zagiye mu modoka yaguza zihaye ibiciro urimo kunyumva agiye mu buzima bwa muruje indege mugejeje muri Canada amenye statement y'ubuzima bwe bwose kandi ngo kwinjira mu buzima bw'abantu hano bavuga ko nta muntu yemerewe kwinjira mu buzima bw'undi aragiye aramumanutse amugize umusika bamugize igisambo kiba amaturo yewe ntabwo ari kuvugira abanyarwanda yaza ko ari kuvugira abanyarwanda ari kuvuga mu byo mu Rwanda aramumanutse amujyanye muri Canada avuze ukuntu agiye kwiba abanyakanada bagutumye so arangije amanutse gutyo aya masaha umugabo aragarutse arabinyomoje aya masaha muri gukritika umukozi w'Imana waje kunyomoza ibyo umunyabyaha yaje kumwurira mu nshinja
What you with you? bakinjira kwa medi bakamenya uburi ubuzima bwe ntaho ukubitabukanye nabo bantu ariko medi yarabyemera ko yarwanaga n'umugore ibyo nyine n'ubwiyo nari ntanze siko bimeze Skovia ntazongere guseka afata ku mavuta ntatandukanye nawe niba ashobora kujya gukora ibintu nyibinge bakinjira muri VIP private inkuru z'ibihuha Godfather wibuke ko inkuru z'ibihuha ukagenda ukakyuzinga umuntu Skovia ntazongere guseka afata ku mavuta yakoze nk'ibyo nawe akora ngo rugaje afite inzu imuhanga kandi yavuze mu ruhango ngira ngo nakomeza konti yanjye ngo ikaba loji hejuru ngo munsi wa kabasanoze kwa fil ngo imuhanga umuntu the journalist investigation akaba atazi ko ari mu ruhango agata avuga ngo ni muhanga warangiza nibindi watubwira byose batwumva ko ari ibinyoma ngira ngo ibingibi rero hano abantu reka tugende gakemere gukomeza wa mugabo we twumvikana ikintu kimwe nibyo turabyemeranya ko kandi turashimira leta yabigizemo yabikoze turayishimira kandi nako turayishyigikiye byaragaragaraga hari irondo ryivanze n'ibisambo siko bimeze irondo ryivanze n'ibisambo mwiyobokamana ibyo turabyemeranya aho haza bita abakozi b'Imana ariko bagakora ibintu by'umwanda ariko se noneho bose niba irondo ryarivanze ibyo bose muhisemo bahindura ibisambo hanyuma muze nta na respect yo kunumura kurushije n'imyaka uzu murimi nahitaka komeza ariko bo sawa nanjye kugira ku gitekerezo cyanjye impamvu navuze ngo ahantu yakagombye iyo weakness yenda ndeka nsibanure neza jewe rugagi nkuko tuvuga ngo buri munyarwanda afite uburenganzira ku gihugu cye n'amategeko Skovia nabanje kuvuga ko yinjiye mu buzima bwite bw'umuntu yarenze ahantu bita mbese adakwiriye nk'umunyamakuru w'umwuga jewe rugajya paraye nanjye icyo gihe bamara gukora karakantu sinenze ko nivuze muri space jewe nari nagize ndashaka icyicaro na nimero za rugagi mubwire no kwisobanura ntabwo bihagije ahubwo no kumurega namurega nkurikije n'ibisobanuro by'uwora mugabo muri ribu yasobanuye ibijyanye no kwibasira umuntu n'iki n'iki bibi byashobora kuvamo n'icyaha naho ubundi Skovia we birabyo kwinjirira n'iki n'iki hari giharengera akumva ko ajye kwigira umustare cyane akarenga kajya mu buzima bwite bw'abantu biriya ntabwo ari ubunyamakuru si ubunyamwuga nabanje kuvuga ko rugagi atari umuntu wadeturuye amafaranga ya leta si umuntu wigeze gukora mu kigo cya leta aho yavanye amafaranga niwe uhazi purvike nta muntu wigeze comprehending avuga ngo aramwandagaje nko kuri space akavuga ngo yandiye amafaranga kubera izi mpamvu ze n'izi n'izi so jewe weakness navugaga n'umwanya w'urugagi atabashije kubona ngo nsize ahantu hari niba ari mu Rwanda niba ari muri Canada nawe rihe atajyanye ikibazo cy'ahantu bakashirura mukobwa hariya nawe bakamubaza impamvu yarengereye kugira ngo yinjire mu buzima bwite bw'umuntu jyewe se mwita ko ari pasiteri ahubwo n'umushizi w'isoni wo kuvuga ngo yarengereye umuntu arusha n'imyaka akamushyira ku karubanda kuriya igitekerezo cyanjye nicyo nta kindi. Thank you so much. So tugende gakeya rero. Mbere yuko nkomeza mbere ko ukore times nako uwezo ndakubona nka co-host bundi y'umuntu ari uhita ufata umwanya nka co-host ariko mbere yuko ukomeza mbere ko ufata Kelly we uri co-host uvuge igihe ushakiye niyo mpamvu uri co-host. Mbana nguhaye authority. Mbere yuko ufata reka nongere nibutsa abantu ko umuntu uri aha ngaha utara joininga cyangwa ngo uje muri team cyangwa uje mu muryango mugari umaze kuba ubukombe umaze kuba umuryango mugari uhuriramo n'abantu batandukanye
video ziri gukorwa mu kanya ndaje nzibereke mu minsi za hano dufite ikintu bita Singles Connect. Singles Connect ni application yakozwe mwaravugaga ngo ni gute ngo muri Afrika nta urakora ngo n'uruganda rw'igikwashi. Umubyeyi hano cyangwa umumama w'umunyarwanda kazi yaragiye yihuza n'abanyamahanga bafite ubwenge yakoranye n'abanyayisraeli kandi ngo bagira ubwenge bwinshi. Afite abanyayisraeli bakoranye nabo bakora application bita Singles Connect. Iyi ngiyi urayidownloadinga muri telefone yawe ukahahurira n'imbaga y'abantu kandi bose mufite umugambi umwe. Hahurira abantu badafite cyangwa batarashaka abakiri single bakaganira bagahuza abahuje details cyangwa bafite ibyo bahuriyeho, ndavuga abahuje imico bakaganira muba mufite objective imwe. Waba ushaka gukora umuryango cyangwa ushaka gukora ubukwe ushaka umuntu uragenda ukajya kuri Singles Connect uhavana umuntu. Ntabwo ari application y'ubusambanyi, oya, ni application aho ushobora kugenda ukayidownloadinga. Ndakubwiza ukuri, iyi application uhavana umuntu. Nimuza kwitegereza aho hejuru murabona chat ziriho, aba ni abana bahahuriye mu by'ukuri, urabona ko bakoze ubukwe kandi uko bikagenda neza. Aba bantu baragufasha, murabiza abantu muri iyi minsi mikiri atandukanye. Singles Connect ni abantu bize, ndaza kubisobanura gute si bizi kunda na buhanga. Reka mbisobanure gutyo, aba ni abantu bafite ubuhanga n'abaganga bakansoringa ibintu byo mu mutwe, ku buryo niyo uje ufite ikibazo hari abantu bashaka bagatandukana nabo bashakanye bakagira complexe bakiheba, hano bakwereka ko nta muntu mubi ubaho. Bakwereka uburyo uganiriza mugenzi wawe. Abantu hano abadiaspora bahura n'abantu bari mu gihugu, abantu bahura bavuye impande zitandukanye. Downloading a Singles Connect uyishyire muri telefone yawe, uyihe mugenzi wawe, uyipartaje. Uru ni rumwe muri platform batuzaniye ifasha abantu especially bari muri diaspora batabona n'umwanya uhagije, ariko iyi application ntekereza ko ushobora kuyigiriraho ibiganiro, ushobora kuhashirira irungu, end of the day ukazabona uwo wishimiye cyangwa ugakundwa n'umuntu uhagusanze mugakundana. Ni platform nziza ifite discipline, ifite control ku buryo nta busukama buhaba. Bakora bate rero muri Singles Connect? Iyo umaze kuyidownloadinga, wowe baguhereza abantu ba mbere nka 50% cyangwa 100% ba mbere ku rukuta ruri imbere, ukagenda uhitamo abo ugira abafriend ba ugenda uhitamo abo udashaka kuba rejectinga. Noneho igihe kikazagira abo bantu babaye abashuti bawe, noneho ukajyuganira nabo kugeza igihe uzabona babashyizeho bayo yabo bose, kugeza igihe uzabona uwo mwishimiranye nawe akagushima mukagira ibiganiro biri private. Mugira ibiganiro biri private gute rero? Aba bantu bashyizeho uburyo safety z'abantu zaya ziprotectingwa cyangwa ku buryo uzaba uri protected. Aba bantu baragufata mugira uburyo bwo gucatinga, mugacatinga mukaganira. Noneho bitewe na conversation yanyu ukuntu igenze, mujya kuri call mbere yuko muhana nimero, mbere yuko muhura muramanza mugahamagara. Na Singles Connect bafite uburyo bwa video, mukaganira kuri video call kugira ngo hataza abasikama cyangwa umuntu akiyitirira undi. Urabona nkago dufata afite ijwi ryiza, abantu benshi bashobora kunyitirira akaza avuga ati ni ndi Godfather wa wundi babakobwa bakunda ugira ijwi ryiza, umuntu akaza mu izina ryanjye. Hariya mbere yuko Singles Connect itanga autorisation kugira ngo utange nimero yawe, mumanza kuvugana n'uwo mu partner wawe kuri video, ukareba wa muntu mwacatinga ko ari we. Ahangaha ku ruhande rwa Singles Connect ibiri sekiwa ko wafashe decision yo guhereza umuntu nimero yawe cyangwa contact zawe, umuntu warebye mwabanze kubonana ko ari we. Icyo ni kimwe. Iyo murengeje aho ngaho rero, iyo mubishaka murakomeza mugacaho mukagenda mukabana mukazashimira Singles Connect nyuma. Ariko niyo murabishatse bagira abakansara bushobora kuza bakabakonsulta bakabaganiriza muri babiri cyangwa bakaganiriza nawe ku giti cyo kugira ngo barushe uburyo wa approaching uriya muntu. So ni platform nakubwiza ukuri ko ari nziza. Ubu ngubu ntekereza ko ari ubwa ni it free kuyidownloadinga no kwishyira muri telefone ukajya niyo access, ariko mu minsi iza kuko abantu bari kuyidownloadinga ku bwinshi, abantu bazajoininga ari benshi, bizakugora kugira ngo uaccessinge utabikoze ubu ngubu. Bikora ubu ngubu, genda ushye muri App Store yawe cyangwa Play Store muri Android cyangwa muri iPhone, udownloading Singles Connect 2022. Uraza kuyibona logo muri we kuri dashboard ngiyo iriho, urebe ukuntu imeze. Nuko numara kuyidownloading nawe partage n'abandi abantu baze bashaka abo bakundana cyangwa bashaka abo babana nabo. Reka dukomeze ikiganiro. Iyi ngiyi yari Singles Connect, ni platform y'umunyarwanda kazi kandi ufite abandi banyamahanga bakorana. Iyi ngiyi icyicaro cyayo gikuru kikaba kiri muri Canada. Ngayo nguko, reka dukomeze, reka dufate uwezo alizi
hanyuma dufate keri urakoze ya nubwo ndi ya nubwo ndi ko host wampaye iyo suriyete na neme kuzamura kuboko kugira ngo ndakwejuninga nakwejuninza abantu urambwira ndi kubavugiramo so mu rwego rero rwo kwevita izo issues na zamuye kandi ngira zamuri sa hari cyo jaka kuvuga hano nubwo abantu bavuga umuntu akibagirwa ibyo bavuga ikintu cyo kuvuga umuntu n'umukozi w'Imana yasizwe amavuta iyo kintu rwose kuri njyewe ntagaricyo ari ibyo ngibyo umuntu wese azaza yisiga amavuta yaba ari rukotori yaba ari yaba ari buto namara yitwara iyo kintu bise nkaho ari immunity afite yo kugira ngo idagenze nabi cyangwa agize ntabe yaba criticized so bizagera ahantu hose umuntu ajya yisiga amavuta uwo ari we wese ntabwo turimo tuwumva muri kunyumva muri kunyumva utakumva namanuke ntabwo rero uri bumanuke utanyumva namanuke azamuke yeah so what I'm saying ibi bintu bizagera aho ngaho bibe nk'amapeta y'amazarinde buri muntu wese yigira generale kugira ngo ahabwe ya immunity yo kuba atakrisizinga ngo yasizwe amavuta ayo mavuta yasizwe na amavuta bwoko ki atuma yuko yumva yuko ari hejuru ya kuba yanengwa cyangwa yacaho ibyo bintu rwose abantu bagomba kubyumva yuko atari byo ni nayo mpamvu amadini asigaye aterwa imijugujugu kubera ko hajemo abantu bisiga ayo mavuta kugira ngo bafate iyo immunity abantu bareke kuba criticizinga no zaza umutongo gato kuvuge ngo yasizwe amavuta ni umukozi w'Imana I totally disagree with that umuntu ari we wese ariko no kwitiranya ukwe uwezo sibyo ntabwo twanze critique yes twanze harabika Niongiye kuja namanje kuvuga abantu bavuze ngo umuntu n'umukozi w'Imana umuntu yarasizwe ibyo bintu rwose ntagari byo tugende ku bintu byo kuvuga ngo umuntu ashobora ngo gukasinga numvishije mugenzi wanje nuza Sanjake asomi gipande ibyo bya iyo ni isezerano ya kera kuba Yesu igiye Yesu tugiye muri dispensations ya yisezerano rishya twese tugacungurwa n'amaraso iriya bintu by'imivumo biriya bintu byo kuba umuntu yakasinga umuntu bikaba byarangiriye mu isezerano rya kera mu isezerano rishya ni iyindi dispensation ifite iyindi story yayo ndavuga ibiriya kandi nkayivuga nk'umuntu utemera bino bintu by'amadini ariko ndagerageza kuvuga zero context ya Bible ni ukuvuga ngo nta muntu whoever wafite iyo authority cyangwa ufite iyo authority kuba yakasinga undi umuntu wese twacunguwe n'amaraso twejejwe n'amaraso dusizwe amaraso ndi muri Bible so kuharibika rero wowe ko ari gutanga intuza gira ko ari gutanga ntuza wowe uri kubisoma ku uyu murongo ndabi ibyo rwose ndaje nguhereza n'ibipande byose aho ngaho so njye wasabye reference ya Bible kwera ko nsukunda ibintu bite fact nagiye hijya Bible ko ndabita nune wezo umva wezo kubera kugendera kuri fact nge nashatse guhereza fact nafashije n'uyu muntu wari wasabye fact nguhereza imirongo ya bibilia ni yange rero naje kuguhereza mu isezerano ya kera Jean Sanjake abami ba kabiri ariko Yesu yavuze ko ataje kuza gukura amategeko ahubwo yaje kuyakomeza kuyakomeza bifite ishusho bivuga sibyo gute wowe yitekereza gute kurusha ibyo yavuze no bifite indi shusho bivuga kubera yuko Jean-Jacques turi abakristu kubera ko kristu twemera kristu turi abakristu donge turi abayoboke ba kristu filozofi ya kristu kwishyira mu bakristu uri umunyabyaha nta kibazo Yesu yazi abanyabyaha rege urumva nije yazi so in this context hano rero nimba uyu muntu yarakoze icyaha cyitwa deformation donge iharabika deformations hari amategeko mu Rwanda sinibuka inkingo ahana icyaha cya deformation wenda ababe bari hano ni abanyamategeko barayaduhereza rirari iyo ngingo ariko hari opinion y'umuntu ngira ngo hano Sokovia arashaka kuvuga yuko hejuru y'abantu abapasiteri bikungahaza mu bukungu ariko ugasanga amakanisa yabo basengeramo
cyangwa aho baba ko barabafungira makanisa mugiye ikanisa wende imodoka agendamo iyo ni assumption igiye imodoka igiye agendamo ishobora kuba yagira ikanisa rifite soundproof rifite iriya requirements zose zibona ariko ugasanga barimo cyane kunuza wenda hanyuma asangira muri Canada te absolutely umuntu wese yaza ahangaha kuko ntekereza ko uze kwihangana kuko urumva muzi mugatangira ibitekerezo ko mutabanje gucukumbura ndashaka uburetse gatubira ubizaza kumfasha nka ko hoste kugira ngo ngufashe tuze kugendana neza umva aya magambo hano bro ndashaka wumve ahangaha yari yibasiye uwo bita Apotre Mignone n'umushumba we cyangwa n'umukozi usengeriwe reka unyihanganire gato ndongera ngo uhijambo reka nyine kano kantu kumvi hanyuma unyihanganirize ko ntaguciye mu ijambo cyangwa urashaka kumanza wa gusoza oya nta kibazo gakine nta kibazo takine umva hano reka mbabwire uyu mugabo afungiye kuri ribu bategereje ko yishyura imana ishyura ugatatanze sheki itazigamiye niyo yabanje kuza ntabwo zabura ubu ikibazo gihari ubu uyu mugore urumva abantu amakuru urumva yaje akomeza kuzenguruka sinaza ndabwira ngo ntabwo wasengera rero rusengera utambara za zahabu ubu hari abandi ashobora kuba yarigeze zahabu ngo azambare uyu mugore babari n'unyumvire frema muze kunyandikira mu gikari nomero n'igiherwa na 0 8 4 muze amakuru uyu ni umuvugabutumwa umupasiteri Mignone yakoresheje igitaramo kuko n'ubundi isanzwe yiterana bagateranya amafaranga bakishyura umupasiteri wabo n'izina bamuvuze muri komenti ngo si feregisi waririmba unatumenya arwaye amaso uyu ntambara feregisi kandi nabwo ashobora kuba yaragiraga utundi mafaranga reka mbabwire ikintu kimwe my friend Godfather ntabwo ngimboga ibi bintu mwihaye urumva okay Faxman fati jambo ntari nara kwa conclusion ntabwo ngimboga none uracetse ngo ntabwo ngimboga none urazili ihangane gato fax ihangane right conclusion iwe okay Faxman twagiye yes ndabashimira cyane ibitekerezo mwese muri gutanga ni byiza birubaka yaba n'uyu waromeje kuvuga nawe ibitekerezo bye ntabwo twabitera amabuye ariko umuntu witwa Scovia twese dukora akazi kamwe ariko ubona hari attention cyangwa ubona hari nka revo ubwo ndabivuga nk'umusesenguzi ariko apana umunyamakuru noneho ubona hari revo yagezeho abandi batarageraho niyo urebye n'uburyo ki aharira n'umuvugizi umwari akabonye aka video kagiye gacicikana ariko ibyo ntabwo nubigarukeho iyo wumvishe aya majwi Godfather amaje kudukinira ni amajwi Scovia ameze nk'aho ari gutondagira Apostle Mignone icyo gihe hari umukristo we wari wafunzwe muri uko gufungwa akora ikiganiro kimeze nk'ikinenga muri rusange n'abakristo basengera kwa Apostle Mignone ibyo ntago ndi bubitindeho cyane iyo wumvishe ikiganiro Scovia yakoze ni ikiganiro kirimo discipline nkeya yego natwe tujya tubikora hari igihe umuntu arengera bitewe n'uburyo ki hari ukuntu umuntu ategura ikiganiro akagitegurana umujinya mwinshi kandi buriya ntabwo ari byiza kujya kuri kamera ufite umujinya cyangwa ufite
ufite ukundi kuntu wiyumva gutandukanye babisaba ngo banze utuze iyo wumvise ikiganiro Scovia yakoze wumva ko yagikoranye umujinya ariko n'ubushongore n'ubukaka donc agaragaza nkaho hari ubudahangarwa afite kuri rugagi hanyuma impamvu njyewe hari ahantu ndi bugere nagarukira ibintu ngo dufade ari kuvuga iyo urebye ibintu byavuzwe kuri uyu mushumba rugagi ni ibintu byavuzwe byinshi ngo yavuye mu gihugu atorotse bavuga ko yaciye Uganda bavuga ibintu byinshi bavuga ko atazagaruka n'ibindi iyo wumvisha amagambo rero mama Rwagasabo yari kuvuga n'uburyo yakoreshaga nk'aho rugagi ari igisambo ari umuntu usahura ndetse akanamutunga n'agatoki icyo gihe iyo bimeze gutyo rero ubu umeze nk'aho urimo gutungira abaturage agatoki ati dore uyu ni wa muntu bi narangaje yakoreshaga wumvaga ko harimo kwandagaza ubwo ndabivuga ku ruhande rwanjye nihagira n'umuntu ubabara ubwo ngubwo abimbabariremo kuko njyewe ntawe nkunda guca ku ruhande ameze nk'aho yari arimo arabwira abaturage bati dore ba bantu babiba dore wa muntu biba n'uyu nguyu ngarutse ku kiganiro rugagi yatanze ikiganiro rugagi yatanze nubwo abantu batacyumvishe harimo discipline nyinshi ikintu cya mbere yubashye igitsina gore avuga uburyo ki atagakwiriye gusubizanya n'umugore akantu rero gato yabaciyemo kameze nk'akaciye nk'amabere njyewe numvaga nta n'ikibazo kibirimo kuko na Bibiliya iravuga ngo mwubahe ababayobora kandi rugagi ajya kwimikwa ntabwo twari duhari njyewe rugagi muzi ndi umwana ndirimba muri Sunday school naririmbaga muri korali yitwa Ambassadors yo kuri Living igacuriro y'abana batoya ndamuza aza gukoresha hari igacuriro batarahasenya ahangaba ari kubaka ka sosiyare rugagi muzi ari umushumba abantu babizi bazi rugagi amateraniro yagiraga yo ku wa gatatu yaberaga hano kwa Rubangura harakubitaga hakuzura haberagamo ibitangaza abantu barakiraga ngenda bizi narabibonaga so iyo urebye speech ya rugagi irimo discipline ndetse n'agahinda ubona yabuze uburyo kinoneho yabikorana n'umubabaro bitewe n'ibyamuvuzweho ubwo bujura bakavuga uburyo ki yariye abantu amafaranga bakavuga uburyo ki yagiye Canada atazagaruka ari umutekamutwe bakavuga yuko igihugu kiri kumushakisha atakandagira mu gihugu n'ibindi rugajya ahubwo iyo urebye naho ngaho kira kiganiro agikoranye discipline ikabije bitewe n'uburyo ki mama Rwagasabo cyangwa Scovia Mutesi yari yakoze cyangwa yari yamwinjiriye rero ntabwo twabihakana yuko hari abakozi b'Imana badakora ibintu byiza ndetse ibyo bintu abo bantu bakoze nabi bakanabyitirira n'abandi bakora neza ibyo ni ibintu bisanzwe ariko ahangaha ku bantu begereye mama Rwagasabo nsoza kugira ngo nabatindira yari akwiriye kugarukiraho ngo kuko iyo wumvisha uburyo kiyandagaje mama Apostle Mignone akavuga uburyo ki abakristo basengerayo abenshi bambara za zahabu z'injurano akavuga uburyo ki ari abantu badafatika yego ni umunyamakuru ni no mumama ariko agere byibura ahagarukira ni umunyamakuru mwiza abanyarwanda baramukunda ariko byibura agire aho ahera agire n'ahagarukira murakoze cyane Godfather Hiki woya ntabwo kuba yaravuze ngo ntabwo yakagombye guterana amagambo n'umugore icyo cyerekana yuko atubaha umugore wacyabariza ko yabivuze gutya yaravuze ngo urimo kunyumva
Yes. Yaza kuba ari umugabo. Yes. Urumva? Ah. Bangize ubundi buryo musubizamo. Ntabwo fapse mane gato. Buretse gato. Urimo kunyumva? Yaza kuba ari umugabo mugenzi wanjye. Urukumva? Yego. Bafite ubundi buryo mu facing amaka musubizamo. Ariko kukuri yari igitsina gore ari umubyeyi. Urimo kunyumva? Hari amagambo ntakoresha ku mubyeyi cyangwa ku mama. Urukunyumva? Muri context yo kumuha respect nk'umubyeyi. Ugerageze unyumve. Ubwo giye kuza uvuge ngo yamukoreye discrimination ngo yamusuzugwe kwa umudamu ndakurahiye. Ariko wese wumva ikiganiro cyarugagi? Yego mvuge. Uri muheza nguni wowe bagira oke fata. Ikibazo rero urumva hano dufite n'abantu baje bari intuza fata ijambo conclusion gatufata uyu mutipe. Ntabwo yakagombye kuvuga ngo yaje ko ari umugabo ngo ari kugenda X ngo yaje ko ari ngo kubera ko ari umugore ngo n'umubyeyi n'umugabo n'umubyeyi ntabwo kuba umugore ari we ubya urera sorry wonse umwana bisoma kugira umubyeyi n'umugabo n'umubyeyi sibyo so the point hano ni ingi yari gusubiza message ahantu hari amakosa bomba biri hari ikintu abantu bajye bakora na maferasi gukuvuga umuntu ntuvuge message deal with the message not the messenger so hano bombi barakora ibintu byo like kwinjirana muri skin sibyo gupokingana muri skin no bakagombye kuba badiringana na message content ya message n'ukuntu message ida ashobora kwinterpreting in wrong way cyangwa good way no gukuraho misunderstanding igihe rero azaho gukwatakana personal attack cyangwa se icyo bita mu cyongereza character assassination ibyo ngibyo ngiye ntago nemeranye nabyo ariko ahangaha abantu biyita ko ngo basizwe amavuta ni ukuvuga ngo nanjye ejo mbyutse nkayisiga ndamini nayisiga mu rwego rwo kugira ngo mbe protected from challenge from a criticism ariko nanone kuri umunyamakuru nabyo ntibigwereza nimba nabyita a moral authority cyangwa wewe kumva yuko ufite monopoly ya criticism cyangwa monopoly yo kuba wagenda ugafata umuntu wherever you want ukoresheje yuko wewe uri umunyamakuru and you have like nk'iyo freedom yo kuba no oya gusa aho mvuga kuri uyu mpasteri rugabo rugagi yari byibuze yari gufata umuntu representative cyangwa spokesperson wanuza wa church yiwe cyangwa ministry yiwe akaba ari ugenda akaba ya clarifying yakura izo misunderstanding izo rumors cyangwa izo ntuza akavugira the church so han njesine hanyuma naguciye mu ijambo mama segonda nakibazo yakohereza umuntu ngamuvugire ejo mukabyita ko ari ukwira kwasuzuguye mama rwagasaba hari gihe haje ikintu ama kimbrane between bari abavuye defection yo kwagitwaza n'abari yabasigaye kwagitwaza umuvugizi wagitwaza sinibuka izina ryo nimba ari John whatever yaraje avuga ono kuko iyo ari umuvugizi abafite authority niyo mpamvu na guverinema ivugirwa n'umuvugizi ni umuntu warahawe akagaso uburetse gato kumubwira ikintu kimwe urukunyumva tugende gake ntabwo ngeza kukwemerera ko uramufata ukamugira igitangaza kugira ngo ubone ukuntu umukinyiza ntabwo reka dufate uyu mugabo rugagi kwanza tumaze tumugira umunyarwanda mbere yuko tumugira umukozi w'Imana n'izo autorite afite tumaze tumugire umupapa w'umunyarwanda Skovia yibasiye umugabo w'umunyarwanda ufite uburenganzira ufite ibyo akora amwinjirira mu buzima aramwibasira amuvana iwa mugeza ahakorera arahamuvana ajya mu mitungo ye sinzi niba Skovia yarabaye urwego rw'umuvunyi arangije nibyahereye aho aramutondagira mu rizindega mugeza muri Canada amenya aho yaryamaga n'ibyo yakoraga naho yavanaga amafaranga mu bakristo